ubuzima, ubuzima, ubuzima bwiza cyane, ubuzima uharanira, ubuzima ni burebure bwo kabyara bwo kagwira, n'inshobera mahanga gusa gusa ubuzima, ubuzima, ubuzima bwo gaheka buradushuka bukatwoshya, buturyohera buturyoshya, ugahinda ukavuduka, ugahita n'abantu n'ibintu, ubuzima, ubuzima. Ubuzima ni uguhatana ukabihirika ibindu byegura imyaka igenda yiyongera. Twongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye mu biyaga bigari by'Abanyarwanda. Uku ni ukuri kuri kuri rero kurabagezaho inkuru y'urunyamukuru ni irekurwa rya Madamu Adeline Rwigara Mukangemanyi na Diane Rwigara, umuryango wa Rwigara, uyu munsi wambitswe izera, ibyera ni ukuvuga wagizwe abera mu butabera. Nicyo tugiye gusesengura tukareba ese kubera iki icyemezo nyuma y'igihe kinini cyane abantu bari biteze kije gitunguranye. Biraduha iyihe sura y'ubutabera bw'u Rwanda, biraduha iyihe sura ya diplomasi y'u Rwanda, ese hari akaboko k'amahanga kabifitemo uruhare, ese ibigomba kubahirizwa mu butabera ni ukuvuga procedure, uko urubanza ni ifatwa ry'abantu mbere na mbere, urubanza n'ibindi byose gutanga ibimenyetso bigomba gukurikizwa byarakurikijwe cyangwa ntibyakurikijwe, hanyuma noneho tukareba bihatse iki ku zindi manza zaba zisigaye inyuma. Birashoboka yuko se ababigizemo uruhare wenda kugira ngo ibintu ingoyi idohoke bashobora kugira uruhare mu zindi manza z'abandi basigaye kugira ngo ingoyi idohoke. Ni ikiganiro rero ukuri kukuri kuri kukuri muri aka kanya n'abatumiriye umuntu w'inararibonye, umuntu uzi ukuntu ubucamanza bw'u Rwanda bukora, wabibayemo kandi uzi na FPR Inkotanyi yariyo n'uburyo ikoresha ubutabera n'ibindi byose bijyanye n'ubutegetsi bw'igihugu. Uwo nguwo rero nta wundi ni Kazigaba Andre, nguhaye ikaze rero mu kiganiro cyacu. Urahora akomeye nawe Tarcisse Semana. Urakomeye rero, ndagushimiye yuko ni ubwa mbere ndaza kukugarukaho mu kanya uganire n'ukuri kukuri, ariko turaza kukwitabaza kugira ngo dusobanurire FPR icyo ari cyo, ariko cyane cyane ubutabera kuko wabaye mu bucamanza uzi uko bukora. Undi muntu rero nshaka kugira ngo nawe adufashe mu isesengura, we ni umuntu umenyerewe dusanzwe tuganira nawe, yakurikiye runo rubanza kuva mu ikubitiro, turarusesengurana dusesengurana n'izindi zabanje ndetse n'abandi barekuwe. Uwo nta wundi ni Damascene Ntaganzwa. Ndagushuhuje kandi nkwifurije ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze munyamakuru Semana, nanjye ndabasuhuje nkabona no gusuhuza umuvandimwe Kazigaba Andre, nkasuhuza abanyarwanda muri rusange bakurikiye ikiganiro n'abandi bumva ururimi rwacu bazashobora kugikurikira, kandi mbifuriza umugoroba mwiza. Urakoze Jean Damascene Ntaganzwa, nizere kutaza kuganzwa, ariko nitubona twatannye amarangamutima yacu yatujyanye hirya, utuganze utugaruye mu nzira y'ukuri. Reka rero ngaruke kuri Kazigaba rero, abantu ntago bakumenyereye kukuri kukuri, ni ukuvuga n'ubwa mbere tuganiriye, wenda hari ahandi bagiye bakumva, nanjye narakumvise, ndagira ngo mu magambo make cyane watwibwira Kazigaba Andrea. Murakoze bana Semana Tarcisse, nitwa Kazigaba Andre, nkaba ndi umunyarwanda wubatse, nkaba ndi impunzi, nkaba rero nk'uko wabivuze wabikomojeho, nabaye muri ba Rwanda mpunzi vuba, maze imyaka itatu nsohotse muri kiriya gihugu, nabashije gukorana na FPR
ariko ntayikorera kumpe mbaho ngo nabaye umusirikare wa FPR ubu niho na nk'uwikorera mu nzego z'ubutabera nakoze nk'umuhesha w'inkiko w'umwuga uburyo rero nashoboraga kugera mu nkiko nyinshi mu manza nyinshi kuriya muri kiriya gihugu hari imanza zo nyinshi nshobora kuba nziho zagiye ziburanishwa ndeba cyangwa se mu kurangiza kwazo ndeba hari cases nyinshi rero dushobora kuvugaho nzigewe zigaragaza ubutabera bwa muri kiriya gihugu niba nabwita n'ubutabera bye nibyo bintera ikibazo usanga mu by'ukuri amategeko atubahirizwa kandi ubundi byakabaye byitwa ubutabera ari uko amategeko yubahirizwa iyo amategeko atubahirijwe rero sinzi uko tuzabyita cyangwa uko abandi banyamategeko bazabyita Murakoze Kazigaba Andrea reka nongere nkugarukeho utubwiye ibintu bibiri by'ingenzi wabaye umusirikare wa FPR Inkotanyi hanyuma noneho uba n'umucamanza wakoze muri rwego rw'ubucamanza abantu bakeneye kumenya mu ncamake nko mu munota umwe cyangwa se mu masogonda wabaye umusirikare wa FPR Inkotanyi mu kihe gihe kugeza mu kihe gihe kugira ngo ujye mu butabera wagiye mu butabera mu kihe gihe uvamo ikihe gihe ese uri mu butabera wakoraga nk'umusirikare wa FPR Inkotanyi cyangwa wakoraga nk'umuntu wari waragiye mu kiruhuko no kuvuga warabaye umusivili urakoze nagira ngo nisegure mbane nk'usore gatoya nago nabaye umucamanza ahubwo nakoze nk'umuhesha w'inkiko w'umwuga nta ariko umuhesha w'inkiko w'umwuga no kuvuga abakora mu bucamanza yes abajya gushyira ibyemezo by'inkiko mu bikorwa nabaye umusirikare wa FPR kuva mu 1993 kugera mu 1998 nkaba naravuyemo rero 98 njya gukomeza amashuri uriya mugabo Evode yanyize imbereho imyaka ibiri muri université y'u Rwanda kuri Imanite kuko nagiye gukomeza mu wa kane mu wa gatanu mu wa gatandatu hari igikondo kuresa nkomeza rero mu ishami ry'amategeko muri NIRAC université y'abadivantiste hariya ku Kicukiro ndangiza rero muri 2007 mpita mba umuhesha w'inkiko w'umwuga nkaba narahunze ibihumbi 2016 n'ubundi ari ako kazi nakoraga nshimiye tuzabigarukaho ndumva ufite byinshi ahubwo uzanatubwira urumva yuko wiganye na Evode wiringiye Imana wizeye Imana plutôt ubu ngubu ukora amategeko akayakora afatanyije na FPR uko bashaka uzatubwira uko wamubonaga icyo gihe mukiri abanyeshuri tuzabigarukaho n'ukuri kukuri nibyo tubararikiye reka mukanya rero uratubwira kari murore uratubwira ibyerekeranye n'umwuga wawe wo guhesha uwisiye mu byitongo cye umuhesha w'inkiko w'imyuga uratubwira rero noneho ko wabikoze nubwo wenda atari cyo tuza kuganiraho cyane ariko bifitanye isano uratubwira muri makeya ubucamanza uko bukora reka mbanze nkubaze ngo uyu munsi turimo gusesengura ibyerekeranye n'urubanza rw'umuryango wa Rwigara rwarangiye ku mugaragaro bose bagizwa bere wabyakiriye gute nk'umuhesha w'inkiko w'umwuga kubivuga amagambo yo kubivuga ntago umuntu ayabona ahubwo ibintu umuntu aba ameze ku mutima nibyo nyagasani nubwo areba uko ameze ariko n'ibyishimo ni umunsi mukuru njye nagize amahirwe yo kumenya umusaza Sinapol Rwigara kuva muri za 85 namumenye igihe cy'amakuru se y'amagare ya za Tour du Rwanda namumenye najyaga njya gukora iwe hariya kuri Rwiga Cigarette Company Gikondo na nyuma yaho rero nakomeje kumubona intambara irangiye ntabwo nagize amahirwe yo kumubona kenshi ariko twarahuraga hari ahantu hari igihe kimwe byabaga ngombwa ko njya nko kuri zine y'iwabo Kicukiro cyangwa ari Gikondo kugira ngo hari amadosiye nk'amwe n'amwe nagendaga mbafasha ndetse n'igihe inzu ye ikibanza cye cyahariya kuri peyaje kigwira abafundi
nabwo nagize amahirwe yo kongera kubona n'uriya musaza. Ikindi nuko buriya ubutabera bwa hariya nakwita ko atari ubutabera, ahubwo ubutegetsi bwa hariya uriya muryango bwawugenzeho kera. Wemba tutagiye mu bya kera abantu batakwibuka, ariko turebye nko kuri biriya bintu bya kera, kibazo cyagwiraga abafundi. Ubundi umuntu ajya kubaka inzu nk'iri afite assurance, ariko mu nzu isaga zabaye ni ukuvuga ubwishingizi, aho kugira ngo barebe assurance wenda ibe yagira yakwishyura uburyozwe, yaryozwa ibibazo byavutse. Ariko bashatse kugenda kuri Muzehe Rwigara wenyine ku giti cye, ngira ngo hari n'abagabo babiri nanone n'ubundi ubu ngubu b'abasirikare bashobora kuba bafunze, bari bagaragaye muri iyo dosiye, ariko nyuma biza guhosha. Ntekereza rero kugeza ubwo baza kumwica ejo bundi mu 2015, bamwishe n'ubundi atarigeze atuza. Ni umusaza ahoraga yiturije, ni umusaza wakundaga abantu, ntabwo yigeze yifata nka ba Batutsi b'abacikacumu. Ngero naranatangaye kubona ejo bundi mu byaha barega umuryango we harimo ngo amacakubiri. Ariko nk'uko nkubwira, kuva muri za 86 muri Rwiga Cigarette Company hakoragamo amoko yose y'Abanyarwanda, ntabwo numva rero ko ubu noneho mu byo bavuga bashinjwa ivangura cyangwa se gushaka ngo ivangura no gukurura amacakubiri, bakaba ubwabo mu bakozi bafite mu byo bakora iryo vangura nta ririmo neno bakarigira mu byo bavuga. Bwari uburyo rero bwo gushaka kubashikisha, kuko ni ibintu bidafatika, ntabwo uriya muryango wigeze urangwa n'amacakubiri. Ababizi barabizi, abasenganaga nabo barabizi, n'abakoraga mu ruganda, abakozi b'uruganda ngira ngo na FPR irabizi, abakozi yasanzemo igiye kubareba ikababaza n'ubwoko bwabo, kuko irabazi ntabwo higeze akoramo ubwoko bumwe. Biratangaje rero kuba FPR ariyo yahindukira ikarega umuryango wa Rwigara amacakubiri. Ntabwo ayo macakubiri bayagusanganye biyarega ubucakubiri, ntabyo byabaye. Mu by'ukuri rero navuga ko ibyaha byose baregaga uriya muryango harimo nko guteza imvururu muri rubanda, gukangurira rubanda kwanga ubutegetsi, ivangura no gukurura amacakubiri, kwamamaza ibihuha, inyandiko mpimbano n'ibindi byaha byose ubona bikomeye, ariko ni ibidodadodano, nta byaha mu by'ukuri wavuga ko ari icyaha bakoze cyangwa se ibyabaye uburyo wabyigira icyaha. Mu by'ukuri hari icyo bavuze ko bahanyahanye amakuru hagati y'umuryango ubwawo ku matelefone, kubera ko nyuma y'urupfu rw'umusaza nta wundi muntu wo hanze y'undi muryango bigeze bavugana nawe, nta wundi bageze babwira n'uko yagirana hagati y'umuryango ubwabo. Ibyo rero kubigira kubidoduka avuga ngo bafashe amajwi ngo bigize icyaha, ibyo ni ukuvogera. Ibyo turabigarukaho mu kanya, Andre Kazigaba, turabigarukaho mu kanya turimo gusesengura turebe icyo bihatse. Icyo nashakaga kugira ngo tumenye ni uburyo wabyakiriye, umaje kutwereka yuko mwarimu naziranye, ari inshuti y'umuryango wari inshuti y'umuryango cyangwa se inshuti yawe uriya musaza bataramuhitana wajya guhura nawe kenshi, turabigarukaho mu kanya. Reka mukanya ndakugarukaho turebe icyo bishatse kuvuga. Nkubaza ngo ese inzego zo kugira ngo bafate umuntu bamutungure mu butabera bamuhamye icyaha aburane mu mizi zarakurikijwe? Ndabigarukaho mukanya. Reka mbanze mbibutse yuko urukiko rukuru mu Rwanda uraza kutubwira niba ari kuri de la République rwasomye imyanzuro y'urubanza ruregwamo Mukangemanyi Adeline Rwigara n'umukobwa we Diane Rwigara ndetse n'abandi batandukanye biganjemo cyane cyane umuryango wa Rwigara. Hanyuma noneho muri abo ngabo hakaba harimo birumvikana uwa mbere ni Diane Rwigara, nyina Mukangemanyi Adeline Rwigara, hanyuma noneho Mugenzi Tabita Gwiza, hanyuma noneho Mukangarambe Saverine, Mushayija Edmond, abantu bakunze kwita Sacyanwa, hanyuma hakaba n'undi witwa Jean Paul Tuyishime
uwo Jean Paul Tshijimba akaba ari umuntu uzwi cyane kuri radio itahuka muri RNC. Abo ngabo bose bagizwe abere n'urukiko rukuru rw'u Rwanda. Urukiko rukuru rw'u Rwanda Andre Kazigaba nibyo bita kuri dola republike cyangwa ni hot cool. Aha, ni hot kuri dola republike. Urwo rukiko rero rwabagize abere, muri uko kubagira abere nyine nibyo waruriho nyine uvuga yuko ibintu byose byari bitabirana, turaza kubijyaho indome ku ndome wa mugani w'abarundi cyangwa se ingingo ku ngingo. Ni ibigaragara yuko mu byo bashinjaga, reka ngaricyo wenda kuri Diane Rwigara bamushinjaga yuko ndetse yari afite ibintu byo gukoresha inyandiko mpimbano mu gihe yashakaga kwiyamamaza, nabyo bamimuhanaguyeho icyaha, baravuga yuko nta kintu gifatika kibigaragaza. Reka mbaze nkubwire ngo umuntu hariya muri kiriya gihugu kuko bavugaga ko yakoresheje inyandiko mpimbano nk'icyo kintu, tutagiye kubya Rwigara gusa tukajya ku muntu washaka kwiyamamariza umwanya wa Repubulika bakoresheje inyandiko mpimbano bakaba bamimuhanaguyeho, buriya nka icyiciro ruriya rwego rushinzwe gusubiramo amatora rwamubujije kwiyamamaza, rwavuze yuko yakoresheje inyandiko mpimbano ndetse ngo n'imikono y'abantu bapfuye, buriya bashobora kurukurikirana mu butabera cyangwa bashobora kurwitwarira mu zindi nzego? Urakoze Tarcisse. Ubusanzwe Ministeri Publique cyangwa se ubushinjacyaha bufite uburenganzira bwo kujurira ruriya rubanza, ariko jye simbona inyungu ubushinjacyaha buba bufite muri ruriya rubanza, kuko ubundi ihame ry'ubutabera rivuga ko umushinjacyaha ni umwunganizi w'ubutabera, afasha ubutabera kubona ukuri. Ni ukuvuga ngo afite inshingano zo gushaka ibimenyetso bishinja n'ibishinjura. Ubundi rero icyaha baregaga Mademoiselle Diane ni icyaha giteganywa n'ingingo ya 610 mu gitabo cy'amategeko ahana y'u Rwanda bashingiyeho, ariko ubu yabaye ingingo ya 276 mu gitabo cy'amategeko ahana gishya cyashyizweho ejo bundi mu kwezi kwa cumi na kumwe uyu mwaka. Ntekereza rero ko umuntu wakoze cyangwa wakoresheje inyandiko mpimbano ubundi icy'amategeko ateganya y'ibimenyetso bigaragara wayikoze wayikoresheje nta exception urayihanirwa, ariko ibintu bashinjaga Diane ntabwo Diane yashinjwe n'ubushinjacyaha cyangwa ngo hari ibimenyetso. Muri kiriya gihugu hari ihame ridahari ibyo rita gutandukanya ubutegetsi separation du pouvoir. Ibyo twabyumvise rwose. Icyo nshaka kukubaza nka Diane ugizwe umwere ashobora kwitwarira ruriya rwego rushinzwe iby'amatora akavuga ati mwarandenganyije, mwambujije kwiyamamaza, hanyuma noneho nasaba yuko amatora mwakoresheje y'amariganya ashobora gusubirwamo, ibyo byashoboka mu butabera? Ntekereza ko n'ubundi uwo bagombaga guhangana mu matora niwe wamufunze, ni nawe wamufashe, ni nabyo nari ngiye kuvuga ko yafunzwe n'ubutegetsi nyubahiriza tegeko, ntabwo yafunzwe n'ubutegetsi bw'ubucamanza. Nta nyungu rero afite yo kujya gukururana n'abo bantu, ahubwo ni uko bagerageza wenda kuretablisa ibirebana n'imitungo, ariko ibirebana n'ihungabana bakorewe ibyo turabyumva mu manza gutyo ntago babyungukira ibyo turabyumva itungo yo ashobora kuyiburana ibyo turabyumva rwose Kaziga. Bacyo dushaka kugira ngo twumve mu buryo bw'amategeko ahari demokarasi mu Rwanda, byo ntago tugomba kurya iminwa, nta demokarasi ihari ni igitugu wa mugani. Nko mu bihugu uzi birimo demokarasi inzego zitandukanye nka buriya Diane yashoboraga kuba yasubira kwitwarira urwo rwego rushinzwe amatora akavuga ati amatora mwambuje kuyajyamo none ngizwe umwere, ni ukuvuga amatora yabaye uburiganya, ndasaba yuko asubirwamo, ndetse uwo perezida ni ukuvuga nta legitimite,
ntago yemerewe kuba yayobora nk'ahandi mu bihugu byashoboka buriya byashoboka itegeko nshinga njyewe nti itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ahubwo nita agenda ryemerera ko iteganira ko iriya komisiyo y'amatora ari komisiyo yigenga ifite ubuzima gatozi ishobora no kuregwa no kuvuga rero ngo kubera ko icyaha cyatumye inyandiko batanze n'ibyaha n'amakuru batanze mu bugenzacyaha bigatuma afungwa urukiko rwemeje ko nta shingiro bifite ariko igihe cyararenze nta nyungu yaba kibifitemo ari mu zindi leta zigendera ku mategeko ntekereza ko kandi ahamya ko Diane yaba afite uburenganzira bwo kurega iriya komisiyo ndetse akaba yahita n'indishyi icyo gusubishamo amatora cyo ntago byakunda kuko amatora n'ikindi kintu wenda yategereza ubutaha ariko yagaragaza ibyo yahombye ibyo yakoresheje ku buryo iriya komisiyo ishobora kubiryozwa hari abakozi yiyambaje hari fond yagerageje yakoresheje yiyamamaza ashaka kugira ngo yiyamamaze ibyo byose ubundi iriya komisiyo yagombye kubimwishyura mu gihugu kigendera ku mategeko mu gihugu kizi demokarasi iriya komisiyo yagombye kugira kumwenda etablisa kumwenda muniza kuko yamuteye ubusembwa yamubeshyeye ko yakoresheje inyandiko mpimbano kandi urukiko rufitiye ububasha rugaragaje ko izo atari inyandiko mpimbano na nubwo ari bazikoze parayeri ni abaseseri kandi kugeza uyu munsi abo yareganwaga n'umuryango we ntabwo yareganwaga n'abo bantu yari yatumye kujya kumusinyishiriza bigaragara rero ko we mu by'ukuri ibyabaye ni politiki ntabwo ari ibyaha byari birihariye urakoze cyane reka tubanze twumva ku karirimbo ni Luc Dubi atubwira ibyerekeranye n'uburenganzira nitumara kukumva turagaruka noneho kuri Kazigaba ariko tutibagiwe na Damascene kuko hari ibintu aza wenda kutugezaho akareba niba amarangamutima yacu akiri mu nzira yo gutekereza cyangwa se byabaye amarangamutima reka tubanze twumva ako karirimbo trying to send a message to his people.
turangije kumva rero ako karirimbo kwisanzura mu bitekerezo ni ingingo y'ishingiro ya mbere abantu bagomba guharanira, kandi nibyo Diane Rwigara, nibyo Adeline Rwigara, nibyo n'abandi bose turi buze kuvuga mu kanya ba Deo Mushahidi, ba Niyitegeka n'abandi bose babitwa Ingabire bamaze iminsi bafunguwe, ba Maitre Ntaganda. Ibyo ni ibintu byagiye bibaranga. Ndagira ngo muri aka kanya noneho nkubaze Kazigaba, ntibagiwe yuko ndi buvugane na Damascene, ibintu ubona gufata, gufunga, gutungurwa imbere y'ubutabera muri rura rubanza rwa Diane Rwigara na nyina Adeline, ndetse hari na Anne Rwigara waje kurekurwa mbere, ubona byarubahirijwe ibyo bita procedure mu butabera? Urakoze semana kuri icyo kibazo umbajije. Ntabwo bisaba ko umuntu yaba yarize amategeko, ahubwo umuntu wese wakurikiranye biriya bintu n'agahoma munwa. Ntabwo uburyo uriya muryango wafashwemo bwubahirije amategeko. Ntekereza ko kandi twarabibonye twese ko uriya muryango mu by'ukuri wabanje guterwa ubwoba, wabanje gushyiraho ibitotezo, bawufungira mu rugo. Abantu ntibabe bashobora kwisanzura, ntibabe bagisukwa, ntibabe basura abantu, ahubwo abaje kubakirwa bazunguruka hariya ku marembo yabo, nta winjira nta usohoka. Baje rero kuzabafata mu by'ukuri ari nko kubahuhura, kuko ibyo kubafungira mu rugo byari bimaze kurambirana. Iriya leta rero mu by'ukuri uko ikora, ubusanzwe hari ihame mpuzamahanga mu mategeko rivuga ko umuntu wese utarahamwa icyaha n'inkiko zibifitiye ububasha akigikekwaho gusa aba akibarwa nk'umwere. Ntabwo rero uriya muryango wigeze ufatwa nk'umwere. Ubundi ibyo biteganywa no muri ya ajenda nakomeje kuvuga, abo bita itegeko nshinga mu ngingo ya 29, umuntu agira uburenganzira ku butabera buboneye. Ubutabera rero butangira ufatwa bukarangira unyuze imbere y'umucamanza. Mu by'ukuri uyu munsi umucamanza icyo yatanze ni ubutabera bwa nyuma, ariko bafashwe bate? Bafashwe nk'abanyabyaha, kandi nta byaha bari bafite. Barafunzwe, bafungwa nabi, bafungwaho n'amapingu, kubona umuryango w'umubyeyi ungana kuri yafunganywa n'abana na konte zabo, ni ukuvuga amabanki yabo bari mu rugo barayabatwara, buri kimwe cyose barakibatwara, ngira ngo na valise diplomatique cyangwa se valise y'imyenda yabo barayibatwaye, inzu bakayisiga kuri wabonye uko buriye nk'amabandi. Simve na Evode wavuze ngo ni amabandi. Abantu mu gihugu leta ijya gufata umuntu umupfakazi n'abana bangana kuriya, igatwara batayo, akagenda uriya mugabo witwa Kabare. Nge nagize amahirwe make nange yo guhura nawe, ni uko Imana yafashije nange akaba yaranshyize mu igunira Kabare uriya turaziranye. Igihe nikigera buriya nawe nazamubabwira nk'uko byaoya mutubwire muri makeya muri leta ntibananiwe kuba bafite abaserijo, bafite abasuriye tore ko bajya kohereza umuntu ungana kuriya gutera urugo rw'umupfakazi ya n'ubukazi. Ariko Kazigaba nubwo twakwitabaje uri umuntu wakoze mu bucamanza, ariko ufite n'ibintu twavuga bya formation, byuvuga wabyize bya gisirikare yuko anagikozemo. Ese mu busanzwe buriya byari bikwiye yuko ari abasirikare bagomba kujya kurinda ruriya rugo ku buryo baruteza icyugazi bigeze hariya, polisi ntiyari ihagije, kandi niyo polisi yari ihagije ntibari kubajyanira inzandiko zibatumira ubwo bakategeza ko bitaba cyangwa ntibitabe. Ubona atari kurengera uburenganzira bwa muntu muri buriya buryo babikoze? Semana ntabwo ari ukurengera gusa, ahubwo ni iterabwoba rikabije. Ntabwo umuntu uri ku rwego nk'urwa Kabare ari wagombaga kujya gufata umupfakazi n'abana. Dusobanure Kabare ni inde? Kabare ni iki? Ntabwo abantu bamuzi nubwo bivuga. Ubu ni ipeti rya gipolisi, ba ni senior superintendent, ubundi akaba yari nka lieutenant colonel mu gisirikare. Kumva rero urugo rw'umupfakazi ruterwa na lieutenant colonel
nta musirikare urimo nta munda yafashwe yo naki ngo bagiye gufata umuntu warigishije imisoro yajyeyo umupolisi wo ku rwego rwo hasi bakagenda bahuruje n'abanyamakuru n'itangazamakuru kuri iyo ni ugusebya abantu ni uburyo bwo kubatotura ni torture morale ni ukubanza kubica mu mutwe kandi ibyo bikorwa bamaze igihe bafungiwe mu nzu n'ibintu byabo byose harabayeho piyaje bakoze isahura ni isahura mu kinyarwanda wenda nibwo abantu babyumva neza barasahura urugo bararweza basiga abantu baraho babafungiranye igihe kizagera baza gukora iki kuzana gukina sene kuriya n'abanyamakuru n'amakamera hakaza umuntu w'umupolisi kuri uriya rwego se bizarre birababaje rero ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ryahame ry'uko umuntu afatwa nk'umwere kugeza urukiko rufite ububasha rumuhamije icyaha ntabwo ryubahirizwa biriya mu by'ukuri kubikora kuriya no kugira ngo kabarageyo kwari ukugira ngo bagaragarize Perezida Kagame ko ibyo yavuze polisi yose yozana ngombwa ahubwo na rurayi yari kujyayo nubwo komiseri jenerali niwe yari kwigirayo byari byavuzwe na nyiri polisi shebuja iyo hajyayo umuntu mutoya wenda bari kuvuga ati kuki mwoherejeyo serija kuki mwoherejeyo usuriyetona kuki wowe utagiye n'iteka ryari ryaciwe uriya muryango ntabwo wafunzwe mu buryo bukurikije amategeko ahubwo wafunzwe na Perezida Kagame n'uyu munsi rero ndahamya ko iriya nteko yari irimo bya Gatonda na Bukuru na Claire ntabwo ari bo babafunguye bya Gatonda ndamuzi yabaye na Perezida w'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ni umugabo mwiza uzi amategeko ni umugabo ushyira mu gaciro unatuje cyane w'umuhanga ariko ntabwo yatinyuka gufata ibyemezo nka biriya ahubwo nawe yabisabwe yavuze ati rekura abo bantu ubundi icyo yakoze ni motivation ariko yasabwe ati rekura abo bantu ntabwo ari umucamanza wabarekuye ditu n'ubundi barekuye ku rwego rwa politiki turabigarukaho mu kanya tureba n'ahandi na wenda mu zindi manza uko byagiye bigenda ese bagiye barekurwa abo tuza kureba wenda b'icyitegererezo bagiye barekurwa n'ubutabera cyangwa se n'umucamanza ku giti cye cyangwa se n'itegeko rivuye ibukuru kwa Paul Kagame turaza kubigarukaho ni mu kanya rero ndakugarukaho mu kanya reka twatumaze akanya tutumva Damascene Ntaganzwa urumva uko Andre Kazigaba atubwira ukwazi buriya bucamanza yabubayemo yabukozemo kandi akaba azi na FPR Inkotanyi uko iteye n'uko ikora reka mbaze nkubaza akabazo k'amatsiko Damascene nkawe nk'ikintu wakurikiranye ruriya rubanza twagiye turusesengura turi kumwe ndetse n'umusaza Matata n'ubwungu tutamubonye ariko yagomba kugira icyo atubwira yanandikiye na buriya butegetsi mu ikubitiro icyo wabonye bafata bari abantu cyabaye n'ubungubu cyabaye wabonye cyongeye cyagarutse n'ikihe Damascene murakoze bwana Semana kongera kumva ijambo mbere na mbere ndagira ngo nshimire muvandimwe Kazigaba yatanze ibisobanuro byiza ndetse n'ibyo yavuze turabyemeranya turabyumva kimwe kwa bisesengwe neza navuga mu magambo mbere na mbere yo kugira ngo ntange ibitekerezo byanjye ko ndagendera ku byo biramfasha kuko turabyumva kimwe nuko mbere na mbere bariya bantu bose bitwa ko bakora politiki mu Rwanda iyo bafashwe nta mategeko yubahirizwa ni nayo mpamvu no kubarekura urebye nta mategeko yubahiriza ariko Damascene nubwo nguciye mu ijambo mbabare nge nemera kuguca mu ijambo kuko hari igihe biba ngombwa ko nguca mu ijambo n'abandi ntu Adeline Mukangema niwe ntago ari mu rwego rwa politike ibyo uko bimbwira ndagira ngo wibutse kuriya mudamu ibitekerezo bamuhimbiraga ntibyajyanaga na politiki kuko ibyo bitaga ubuhamya bagenderaho ni ibiganiro bavuga ngo yagiranye n'abantu bo mu ishyaka ya RNC ibyo bagendeyeho nk'ikimenyetso ariko ibyo ntabwo rero njya kubisesengura sinabibonera n'umwanya abantu barabikurikiye bose ikiriho cya mbere
ndagira ngo mbanze ababwira abanyarwanda batwumva nabo ubwawe Semana twari dukwiriye kwiha agacupa kubera ko twaharaniye ko uriya muryango ufungurwa none wafunguwe nkanjye rero w'umuharanizi w'uburenganzira bw'ikiremwa muntu ukurikira politiki yo mu Rwanda yo mu karere kuri njye birashimisha bigaragaza ko iyo bibaye ngombwa ukuri kujya ahagaragara ngashimira uriya muryango wa Rwigara cyane cyane madamu we cyane cyane uriya mukobwa we bahagaze ku kuri kwabo haba bafatwa haba bafungwa haba baburana haba bari ku by'agateganyo haba basubira kuburana ntibigeze batezuka ngahamagarira abandi banyarwanda bose bazi ko bafunzwe bazi ko baregwa bazi ko bashakishwa kutarya iminwa imbere y'ukuri niko konyine gushaka kubarengera kubera ko imbere y'umunyagitugu imbere y'umushaka kukurenganya yugiye ugashaka kujya mu nzira yifuza ubumubonye abakubonye amatwi akagukoresha icyo ashatse ngakomerezaho ngira nti n'ubundi nk'uko bari bafashwe nta byaha ahubwo ikibazo umuntu yasigara yibaza yakwibaza ese ko hari abandi bafunguwe cyangwa bafashwe kurya bo navuga nka Bantaganda navuga nka Madamu Victoire Ingabire navuga nka Bwana Mushayi navuga nka Dr. Niyitegeka bo kucya ahubwo ubutabera cyangwa abo banyapolitiki b'u Rwanda batagira igitekerezo cyo kuvuga bati nabo dushaka uburyo tubarekura tubavaneho ibyaha cyane cyane ko n'urundi abari ibihimbano kukurebye nta byaha ubundi ikintu twagombye kwibaza na Andre Kagwe yabivuze neza ati ubundi mbere y'uko umuntu ahamwe n'icyaha agomba kuba ari umwere ibyo bikaba binateganywa n'itegeko nshinga ari ryo tegeko rero utamategeko yose y'u Rwanda ariko iyo urebye mbere y'uko abo bantu bajya kuburana mbere y'uko bajya gusomerwa baba icyaha urebye baba bakibahamije ndetse ugasanga n'irangiza rubanza ryaratangiye ngo twavuga ngo ingero z'ukuntu bafashe imitungo yo kwa Rwigara yaba amafaranga yaba ibintu byari mu nzu kandi urubanza rutarigize ibyo turabigarukaho twumve cyo Andre Kazigaba atubwira niba bazashobora kubisubizwa cyangwa niba hari irindi tekinika kuko we azi FPR kuva ku muzi azi buriya butabera ingirwa butabera ndagira ngo nkubaze Damascene nakubajije nti ikintu ubona cyagarutse cyageze n'ubu cyagarutse ni iki nge ndagira ngo nguhe nk'akamenyetso wagiye ugarukaho cyane hari ikintu Mukangemanyi yavuze ati muri ntera hamwe zo mu wundi bwoko yifashe afashe bibiliya mu ntoki ze n'uyu munsi yagaragaye ayifashe ibyo bintu wabigarutse mu biganiro twagiye dukora mu isesengura we n'amatata ega nakubwiye Tarshishi uyu munsi ntabwo nshobora gusubira mu tuntu twa detaye kuko icyo twari dukeneye nuko umuntu umuryango urengana urenganurwa yewe rero muri principe ya uko nemera ibintu nuko iyo ibintu bigiye mu buryo ugomba kugendera kuri uwo mwanya bigezeho kurusha gusubira inyuma kubera ko biriya byose nibyo navuze bikubiye muri ya magambo uriya mubyeyi uriya mukobwa we bavuze aya mpamvu uvuga nti kuko nyine bafashwe mu bintu bitemewe ni nayo mpamvu no kurekurwa abantu benshi bashobora kwibaza tese bya bindi babaregaga byose birengeye ngira rero ibyo ntabwo nshobora kubitaho igihe kubera ko FPR nzi nabanye nayo imyaka ijya kuri 11 ndeye mikorere n'ubundi yaze nkari ukora igifite agaciro nuko abantu basubijwe mu burenganzira bwabo nawe iyo mutajya muvuga ibirebana n'ibyabo n'iki Tarisisi nubwo muri buze gukomeza ikiganiro kuko mu kanya hari aho uzaba ngiye najya nkubwire ngo bafashwe ku nyungu za politiki barekuwe ku nyungu za politiki nakwemeza ko n'ibyo byo kuvuga ngo bashobora inzira bashobora gucamo gusaba uburenganzira bwa mu nkiko ariko nabwo ntibizashoboka nubwo ngo kizashoboka iriya nzira yakoreshejwe n'ubundi kugira ngo basubize uburenganzira bwa ndashaka kuvuga bafungurwe bahanagurwe icyaha bari bambitswe ni nayo izakoreshwa kugira ngo baba abantu gusa kagira ngo yego komeza Damascene bishoboke ko yagize ikibazo Damascene uratwumva Damascene ashobora bishoboke ko agize ikibazo Kazigaba wowe uratwumva
neza cyane. Ndibazi ndagira ngo aragarutse Damascene, komeza igitekerezo cyawe Damascene, urangize igitekerezo. Abantu b'abanyapolitiki no ba mbere banza kubwira cyane cyane abitavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kigali, ndibagira abantu ngo bibeshya bavuge ngo kubera ko umuryango wa Rwigara urekuwe ngo ibintu birakemutse, ngo Kagame buriya yatangiye gucika indege, atangiye kumva opposition agiye gufa. Oya oya, abantu bitonde, abantu bitonde, kuko ingero nazibabwiye zigaragara. Victoire Ingabire bagize batya baramurekura mu kizwe, nako byanageze uko impapuro zose zigaragaza ko yasabye imbabazi. Ariko wari amategeko kunyarwanda uko abiteganya, ubukazi gaba nabwo n'umwanya zabisobanura, usanga izo mbabazi nta namwe mu biteganywa n'amategeko zanditse, kuko ari ukurekurwa bimwe umuntu aba yiyakiye agomba kuba amaze 2023. Victoire ya myaka ntabwo yari ayujuje. Ari iby'imbabazi zitangwa na perezida, ubona ko nabyo urebye bitujuje, ariko banditse ko yahawe imbabazi. Ariko barangije bashyiramo iki? Karugondo ihene, bavuga ko imyaka yari asigaje ikiriho n'ikimenyimenyi yitaba buri rimwe mu kwezi, buri rimwe mu kwezi. Bivuga ngo Victoire Ingabire aracyari imfungwa, icyantabwo cyavuyemo. Icyo bisakaje dushyire ni ukuba ngo inyandiko ireba imyemerere y'umuntu aracyarwa nk'umunyabyaha. Icya gatatu kwirebana na politiki, bura ntashobora kuyobora ishyaka rya politiki, nta n'umwanya wa politiki ashobora guhabwa amagira gihugu igihe ibyo bitarasibanga. Bivuga ngo baramusibye muri politiki, ibyo na ntaganda nibyo bamukoreye. Uriya mukobwa we ayo mahirwe arayagize ko agize umwere, ariko ntituzi inyuma ageze hanze uko bizagenda. Niba ashobora guhabwa ubwo burenganzira, noneho mushahidi buriya aracyafite amahirwe, Dr. Niyitegeka aracyafite amahirwe, kubera ko amahirwe mushahidi afite nabi swat, mushahidi ashobora gusaba imbabazi akazi yabwa zuzuye swat. Kagame ubwe nka perezida wa Repubulika ubwo burenganzira bufite, akaba yamuhanaguraho ibyo byaha. Dr. Niyitegeka nawe birashoboka yakatiwe imyaka 15 y'ubuferi, ndashaka kuvuga y'ubusa. Nawe ayo mahirwe arayafite, ashobora gusaba izo mbabazi akareba, cyangwa se nawe Kagame yibwirije cyangwa abajyanama biwe bakamubwira bashebuja akabarekura. Ariko kugeza kuri uyu munota ibyo kwa Rwigara na Kagame murabona ko ni umukino ufite aho uganisha. Mwambabarira sibivugeho byinshi ngo nzagiye bivugaho bitari uyu munsi, kuko kubona ibyo ukuntu bafashe uwo mugogo bakaba bakubitaho, barangiza bagafata imitungo yabo bakayitwara. Ariko icyo nemera ni uko ukunze FPR bashobora kuziyunga bakayibasubiza. Uwahoze ayobora BCD yitwa Kalisa barabimukoze, bamukatira imyaka 6 amara 5 muri prison. Kare tuzi ko ari amezi 6 umuntu yongeye kugira umwanya wa politiki muri leta, ariko wararangije bamugira ambasaderi. Ubu ni ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu kigiranye Zambora. Ubwo rero yarageze nkomeza agira ati zigaje iminota mikeya nkabasigira mikoro ngira ngo mbabwire nti abantu bo muri opposition ntibarangare ngo ibintu byikoze. N'ikimenyimenye hari abandi bitwa bakitonderwa, abo ntituzi ibyabo, abo tuzi ibura ry'umugore witwa Irimine. Ibyo ntituzi ibyabo. Tuzi iby'ibura ryo vice perezida wa FDI Boniface, ibyo ntibivugwa. Tuzi abafungwa ba FDI bagera ku 8-9, ibyabo ntakiri kuvugwa. Ibyo byose abantu bo muri opposition bitonde. Reka mbere yuko ugenda Damascene, mbere yuko udusiga, kuko urimo kutubwira yuko usiga igihe gitoya kandi koko turabyumva, reka nkubaze utubazo tubiri udusubize wihuta cyane kandi urasa ku ngingo. Akabazo ka mbere ni ukuvuga ngo urasanga ruriya rubanza ko twarukurikiranye kuva mu ntangiro kugeza aya magingo turusesengura, nge nawe ndetse na Muzehe Matata Yosefu na Gasana Didasi, hari aho twagereze tukavuga tuti bamaze gufungura Ingabire, bamusinyishije urwandiko
yuko asabye imbabazi ariko ni tekinika ryari ryabaye kandi byaje kubaho nubwo abantu bo mu ishyaka rye batwitwariye bakavuga yuko turimo gukabya tugira gute ariko byaje kugaragara nyuma inzandiko ziragaragara hanyuma noneho na Kizito aza gufungurwa muri urwo ruvunge ndetse n'abandi 200,263 n'abandi none ubu ngubu nyuma twaje kukwerekana yuko ikizakurikiraho ari Diane Rwigara na nyina we Mukangemanyi Adeline tuvuga ndetse yuko mu byo twagiye dusesengura yuko bagerageje no kwegera mushahidi abatera twatse ati nzapfa kigabo ntago nzajya gusinya ibintu ntago nzasinya ikintu kizankurikirana nyuma nkawe ugerageza gusesengura ubona ibyo bintu kuba abantu ntuza Ingabire yarasinye ruriya rwandiko ariko Kizito ntasinye bakamufungura gutyo Diane Rwigara akaba yarasohotse nta rwandiko yasinye kandi twarabivugaga nyine na nyina ubu ngubu akaba agize umwere full time ni ukuvuga arejejwe wese ahawe uburenganzira bwe nk'umundi munyarwanda ibyo bidahuye n'ibya Ingabire wowe ubibona gute Damascene ako ni akabazo ka mbere aka kabiri ndakakubaza urangije gusubiza murakoze bwana Semana ngiye uko mbibona ndabibona mu buryo bubiri abantu benshi bari bafunzwe n'uba gifunze nababarizwa muri opposition kuba rero Kagame ntacyo abikoraho ni ingufu nkeya za opposition ibyo ntabwo nirwa ry'iminwa ndabivuga wumva ashobora kubyumva wumva adashobora kubikurikira bikurikira ariko niko biri izo ngufu nje yabazambwire nzazibereka ku kirebana na Diane umuryango wa Rwigara nta rwandiko bigeze basinya n'ubu bagizwe abere ijana ku ijana ndagira ngo nibutse abatwumva na Andre nageze amahirwe nsanga azi uriya muryango nabihoreye kuko nje nguzi mu bindi mutazi ariko ndawuzi kurushaho utundi Kagame FPR abacuruzi FPR Rwigara na Kagame bafitanye amabanga muri bwo ko nize nababwirane bari abana bararengana ntabwo bazi deal Kagame yakoranaga na Rwigara nuriya mudamu nakwemezeye na nka 60 kugira ko arizo bakoranaga tazi Kagame rero hari ikintu ahuriyeho na Rwigara ndetse n'abandi nakwita ba Rujigiro n'abandi ntavuga amazina kubera ko kenshi si byiza kuvuga abantu ariko ndavuga uko yakunze kuvuga kenshi abantu bagomba gutekereza icyo kikaza cinjira no mu rwego rumwe udabivuze neza cya Kizito kandi soko rwandiko wigeze urubona ntabwo bya bindi ndavuga bati muwe mwitonze abantu yuje ukita mu mata isazi yibwe mu matuzi kundi barivanamo nuvuga ngo rero icyo kintu abantu babanze nacyo bakimenye mu baharanira ko ubutegetsi mu Rwanda bwahinduka cyangwa bwakwijosora icyo nacyo bazagitekerezo biga n'ingamba yo kundi bashaka icyo kintu mbere na mbere y'ukuntu bagitambuka igihe bataramenye uburyo uko muri madamu Rwigara yabivuze neza bago iyi FPR iri ku butegetsi mu bayishyizeho turimo yarabivuze aravuga ati ni intera hamwe z'ubundi bwoko ntago natekezaga ko mwadukora ibi ngibi no kuvuga ngo buriya mubyeyi ntago mbivuga ngo ndakaze ubutegetsi ya ahubwo yashaka kubereka uburyo bagiye kumutamaza kandi yarabafashije kandi nk'umuntu nawe batamaje bagutamaje warabafashije ntabwo utatinyuka ufite kamere y'umuntu kubabwira aho rero ngagira ngaruka inama ndagira mu zigira abantu batatu aba mbere ndazigira nyakwa perezida Paul Kagame kuko niwe ugifite ubushobozi niwe ukiri umuyobozi niwe perezida w'u Rwanda niwe ushaka gukemura ibibazo by'u Rwanda niba adashaka gusazira mu buhungiro n'abana be cyangwa ngo asaze nk'uko Habyarimana yashaje namugira inama y'uko ubungubu aho umwanya urubuga rw'amategeko agahereza inzego uburenganzira ndabyo kagwa yavuze neza ati kuba mu Rwanda agomba kuba itandukanirizo y'inzego z'ubutegetsi separation de pouvoir inzego zigahabwa ukwigenga ngo kari akavuyo bakorera mu kumva ngo umujepe ajya gufata umuntu w'umusivili nkana dufite polisi
hari pariki ibyo byumvikana bite kugira ngo ibyo bibi nukubera ngo ni kwa kuvanga abantu inzego hari abantu bitwa ngo dema bakora mu rwego rw'ubutasi cyane cyane bwa gisirikare na polisi abo nabo bavangira igihugu birirwa bayoragura abantu bagamije kwiba kwica ivangura no kwitunza imitungo ugasanga igihugu bagitobye abo nabo Kagame natabahagurukira igihugu azagisanga mu muhanda bariya nabo bageze hahandi abandi bazaga bavuga ngo zico ndico nawe azabone babandi bazico ndico nibiba baziruka bamute yisange ariya no hepfira he cyangwa yisange mubishinira ndumva urimo kugenda udusiga gatatu ndangirizaho yego n'abanyarwanda ariko niba hari ibintu bisakuza iruhande rwa nabyo bigabanye kugira ngo duhe abantu badukurikiye amajwi ayunguruye akurikizaho uvuga ni abanyarwanda muri rusange yaba abakora politiki itavuganwe n'ubutegetsi yaba abanyarwanda muri rusange baharanira ukuri ari nako abanyarwanda bagomba kugira uburenganzira mu gihugu cyabo nibahaguruke ntibibwire ko hari icyakozwe cyangwa ari cyo Paul Kagame ashobora kubakorera batigize bahaguruka batinyuke bavugije ukuri umuryango ndashaka kuvuga madamu Rwigara umukobwa wa Rwigara batubereye urumuri kuko baratinyutse bavugije ukuri n'iyo basa bari kugera mu ijuru kandi twemera kubera ko ibyo bagavuze ni bimwe abanyarwanda benshi babona batinye kuko nk'ubu nakuvuga nti nakugayira nk'amashyaka Jean Green Party akugayira nk'ishyaka FDI umuntu wo muri Green Party aratinyuka akajya muri parliament akajya kubitwemera kujya muri parliament abona baramwice vice president bakamwicira umuhagarariye mu Bugesera ntatinyuke ngo abanze abaze ubutabera bw'u Rwanda ati mubanze gukora iperereza mu kiri mwagize bigaragara ko wica bayishakira ni imyanya reka Reka mukanya tugarukiye kuri Kazigaba utunganye ibyuma byawe tuze kuvugana kuko bishoboke yuko sinzi niba tukumva neza cyangwa hari abandi bari iruhande rwawe reka tubanze mbaze Damascene kuko asigaranye umunota umwe wonyine nguza Damascene twakurikiranye rero rubanza twarusesengwe turi hamwe tuzongera tusesengura ibizakurikiraho twagiye tuvuga yuko Ingabire bamufunguye kubera francophonie no kuvuga ya mwanya Louise Mushikiwa yashakaga hanyuma tuvuga na bariya babaye dukingizo ba Kizito Mihigo na bariya 2200 none nyuma yaho twerekana yuko na Diane Rwigara na Deline Mukangemanyi nabo bazafungurwa ndetse tuvuga yuko na Mushahide aramutse yemeye gusinya nyandiko bamuhaye byashobokaga ko bamufungura ubu noneho hari ikindi gitutu cyerekana yuko Amerika itigeze yishimira ifungwa ry'uriya muryango wa Rwigara Damascene utekereza yuko na nicyo gitutu cyo muri Amerika cyaba gifite uruhare mu kugira ngo Kagame ave kwizima Icyo gitutu nacyo gifitemo uruhare kubera ko Kagame kugira ngo ajye ku butegetsi ibyo abandi bakwirirwa bica ku ruhande byagira ngo nibutse abanyarwanda banyumva na Paul Kagame ndabimubwira ubutegetsi bwa FPR bushingiye ku bintu bibiri bushingiye kuri genocide bukabona ashingiye ku mabuye y'agaciro yibwa muri Congo ni ukuvuga ngo Abanyamerika Abongereza bafatanyije n'abakomisiyoneri babo ndashaka kuvuga Ababiligi na n'igihugu cya Isiraheli bifashishije u Rwanda kugira ngo bagere ku butunzi bwa Congo ni ukuvuga ngo ubu Kagame nawe kugira ngo agaragaze ko ubutegetsi abushoboye imbere y'amahanga kugira ngo uwo muntu ahabwe agaciro haba muri ONU haba mu muryango umwe bwa Afurika haba muri New European Union ugiye kumuvuga bahita bazamura bati uyu muntu niwe wahagaritse genocide yakorewe abatutsi nyabune mwihangane dore uburyo umuntu abisubiza mu mwanya wabyo ariko nta kindi bonyine bamushingiye icyo giti ariko nabo bakagira iki bakagira uburenganzira bwo guhabwa ibyo biba hari bakeneye ubu rero byamaze kugaragara ko hari imirimo yashinzwe mu karere atashoboye ubutaha naha mpagarikiye muzambaze nzayibasobanurira ariko Amerika yabigize mu ruhare ijisho ribiciye muzibaze muti kuki imyigaragambyo yo gushyigikira Rwigara Diane yari yaratangiye muri Kenya ariko abantu batari bazi
yatangiye ari uko perezida wa Kenya avuye muri Amerika. Mujye mumenya ko bira bihugu Amerika n'Ubwongereza iyo bishaka gukosora umuperezida uriho n'Ubufaransa burabikora, bifashisha ikindi gihugu. Nk'uko Habyarimana bashaka kumuvanaho banyuze kuri Museveni, Abafaransa nabo buryo bashaka kuvana mu president niko babigenza, bifashisha ikindi gihugu uwo bari bashyigikiye agasanga yavuye. Ikibazo gihari nyine muri Afurika muri rusange ni uko tutagira aba president twishyiriyeho, abenshi ni ba president bashyirwaho kubera ugushaka kw'abazungu. Abanyagihugu, Abanyarwanda, Abanyafurika duharanire kwishyiraho abayobozi kurusha uko tuza tugaterekerwaho abayobozi. Murakoze, mugire ibiganiro byiza. Urakoze Damascene. Murakoze warekuwe. Urakoze Damascene, urakoze kuba uduhaye isesengura ryawe. Tuzongera tukugarukeho tuganire kuko uri mu bantu twafatanyije gusesengura mwikubitiro kuva mwikubitiro kugeza maginga yangaya dukurikirana umunsi ku munsi saa ku isaha iby'uru rubanza ndetse n'iby'abandi banyapolitike. Tuzongera tugaruke dusesengure turebe icyo bihatse. Reka none ngaruke kwa Kazigaba. Kazigaba Andre, turacyari kumwe ku murongo? Gukora neza ukabishimirwa ntibigira uko bisa. Gukora neza bituza umutima bikaduhesha imigisha. Oh, habwa impundu ushimirwe. Oh, habwa impundu warakoze. Kanje wiginyobera ugakorera bose byiza nyuma bakaguhemukira. Oh, habwa impundu shimirwe. Oh, habwa impundu warakoze. Umukiza wacu Kristo aracyatubera urugero, nta rwangwa afite yabisi yifuza ko bose bakira. Oh, habwa impundu shimirwe. Oh, habwa impundu warakoze. Tubiharanire tuzabone ingororano, niyo zitabiza hamwisi duharanire izijuru. Gukora neza tubiharanire tuzabone ingororano, niyo zitabiza hamwisi duharanire izijuru. Oh, habwa impundu shimirwe. Oh, habwa impundu warakoze. Oh, habwa impundu shimirwe. Oh, habwa impundu warakoze. Tugarutse noneho kuri Andre Kazigaba. Andre Kazigaba ni umuntu w'umunyamategeko. Twagira ngo ibyo Damascene yaramaje kutubwira sesengura biriya byo kwa Rwigara, aravuga ati harimo akaboko
kuko abantu bahoze muri FPR bafitanye ibintu bagiye basezerana hagati yabo ati bishoboka yuko ndetse nuri ya mware ya Diane Rwigara atazi byose yasezeranye na Kagame na FPR inkotanyi ndetse wenda na Adeline Mukandimanyi akaba hari bimwe na bimwe atazi kubera yuko Rwigara yatanze imfashanyo zihagije kugira ngo FPR inkotanyi ifate ubutegetsi nangira ngo noneho ku buryo bw'amategeko nibyo tujye kwibandaho cyane nkawe kazigaba ndagira ngo mbanze nkubaze ukurikirana ibintu by'amategeko muzi uko mubijyana n'ibihe tuba tugezemo uko wabonye baza gufata uriya muryango ndavuga umuryango kuko bafashe abantu batatu bafashe Anne Rwigara bafata Adeline Mukandemanyi bafata Diane Rwigara hari hitwajwe ibintu bikomeye cyane by'itangazamakuru bahamagaje itangazamakuru ku buryo bukomeye cyane ku buryo abantu garde presidentielle abantu barindaga umukuru w'igihugu bari bamaze iminsi barinda urugo rwa Rwigara uriya muryango noneho bemere itangazamakuru kugira ikintu bafotora n'ikintu bavuga wowe uko ubibona n'ubu ngubu barangiza urubanza hari abanyamakuru batagira ingano ubona biriya bintu mu mategeko ni ryari bemera yuko itangazamakuru ryagombye kujya gukurikirana urubanza nka ruriya rukagezwa kuri rubanda bikaba ibintu bya rubanda nyine nk'uko tubibona kuko hagati bageze aho ngaho babuza abantu gufata amafoto babuza abantu itangazamakuru kwinjira mu cyumba cy'urukiko bigenda gute mu mategeko kugira ngo itangazamakuru rigeze urubanza nka ruriya kuri rubanda nti bigenda bite kazigaba wowe wakurikiranye ibintu by'ubutabera urabizi kandi ibyo turimo kuvuga ni ibintu bireba sosiyete nyarwanda ruriya rubanza mbere yuko rugenda kuriya bazanye itangazamakuru kugira ngo bijye ku karubanda noneho rirarubiherekeza basohora abantu bari barafungiranwe mu nzu garde presidentielle yarabafungiranye ihori bagenzura badashobora no gusohoka noneho bazana itangazamakuru kugeza noneho aho babafashe babashyira mu modoka ku gahato berekana yuko ari ibintu bikozwe ku mugaragaro gutanga abagabo n'uyu munsi byagaragaye yuko noneho baretse abanyamakuru binjira no mu cyumba cy'urubanza bajya gufirima bajya gufata amajwi n'iki byose ibintu bitari bisanzwe ubundi urubanza ruko rwatangiye n'iki byose ntago byo bajyaga babyemera hari abanyamakuru bahutajwe hari ndetse nabo byaviriyemo guhunga harimo Obedi Ndahayo ndetse hari n'abandi mu bucamanza ubundi hakurikizwa iki kugira ngo urubanza runaka rwemerwe yuko rushyirwa ku karubanda n'itangazamakuru bagafata amajwi bagafata amashusho bigenda bite urakoze semana ubusanzwe kuba mu isomo ry'urubanza haba hari abanyamakuru cyangwa mu iburanishwa ryarwo ntacyo bitwaye ahubwo ni ihame nyine ry'ubutabera ko ubutabera butangwa mu nyungu z'abaturage ni nayo mpamvu imanza ziba inkiko zifunguye umuntu wese afite uburenganzira bwo kwinjira keretse iyo bibaye ngombwa ko urubanza rubera mu muhezo wenda umucamanza ashobora gufata icyemezo akavuga ati ntihagire ufata amashusho ntihagire ugira ute ariko buri wese aba yemerewe kwinjira mu rukiko akokurikirana urubanza igihe cyose ashakiye kuba rero byaba mu isomo ry'uru rubanza rwa Diane no mu ifatwa ry'uriya muryango wabonye yuko bari bahamagaje noneho kamera aho niho nagira ngo ngaruke no kuvuga ngo mu by'ukuri ntago ifatwa ry'uriya muryango bafashwe nk'abere ntago bafashwe nk'abantu bakiri abere ahubwo bafashwe nk'ibisambo bafashwe nk'abanyabyaha niyo mpamvu bahururijwe nigeze kukubwira ngo mu itegeko nshinga njye nita agenda ryo muri 2015 ku itariki 2012
mu ngingo yaryo ya 29 ivuga ko umuntu agira uburenganzira ku butabera buboneye. Ubutabera butangira kuva uketswe ugiye gufatwa cyangwa uhamagazwa kugeza urubanza ruciwe burundu rusomwe. Na icyo gihe rero iyo urubanza rutaracibwa ubugifatwa nk'umwere ni ihame mpuzamahanga ry'ubutabera avuga ngo être présumé innocent jusqu'à ce que sa culpabilité soit prouvée par une juridiction compétente. Nokuba ukomeza kubarwa umwere wo gufata rero uriya muryango niyo mpamvu hahamagajwe itangazamakuru. Kaziga barimo kugenda asa nkaho aducika kubera ikoranabuhanga. Reka tukurikize turebe yuko ikoranabuhanga rishobora kongera kudufasha. Ntabwo igitero kimwe barakuyeho ibyangombwa, barakuyeho amatelefone, barakuyeho amafaranga, barabakuyeho amamodoka, barabakuyeho buri kimwe. Babahururiza rero biriya iriya ni torture morale no kwicuma no kuzakubona igitero mu marembo yawe kimeze kuriya utekereza ukuntu uba wumva umeze. Wagira ngo bari bagiye gutera nka defense. Ntabwo ari umuco, ntabwo ari ubutabera biriya. Nta nubwo byemewe kujya gufata umuntu ukekwaho icyaha ngo ujyane n'itanga. Uravuga uti ntabwo byemewe kujya gufata umuntu ngo ugende n'itangazamakuru, ugende uhamagaze ingabo, kuko hari ingabo, hari garde presidentielle. None se kuri ikibazo wagikurikire kuva gitangira ukaba ubonye no barangije n'itangazamakuru barihamagaje, wowe ku bwawe urabona yuko byari bigamije iki? Reka twumve Kazigaba. Abandi yitwaje intwaro bityo bagaba bagiye guhangana nayo. Ni igitero cyagabwe ntagara ari abagenza cyaha bagiye gushaka umuntu wanze kubita, cyane cyane ko numva bashobora ko bishoboka ko ntabwo uriya muryango wakanga kwita ubutabera, cyane ko bari babakuyeho amatelefone, babakuyeho buri kimwe, aribo babafungiranye muri iyo nzu. Kuba uruza rero itangazamakuru bwari uburyo bwo kubandagaza no gukomeza kubatera ubwoba. Nibyo rero wavugaga, ntabwo uyu munsi kuba bafunguwe abanyamakuru bahari byo ntacyo bitwaye. Ubu ni nako byakagombye kugenda, ariko none urubanza nka ruriya ntabwo rwari urubanza nk'izindi. Niyo mpamvu rwahururiwe, ni urubanza rwahurujisti. Ntabwo bafunguwe mu by'ukuri kubw'amategeko, ahubwo bafunguwe kubw'imbaraga za politike. Ntabwo uyu munsi nyakuba Kagame wategetse ngo babafate ngo babigize ibiki ngo babafate. Uyu munsi nawe anavuze ati mubarekure, mubareke bagende, nta kundi dufite twagira. Ariko nta gatizambabazi ziteganywa mu ngingo y'109 y'itegeko nshinga cyangwa ya agenda ye, cyangwa se iteganywa mu ngingo ya 70, 71, 72 y'igitabo cy'amategeko ahana mu Rwanda avuga imbabazi za Perezida wa Repubulika. Imbabazi zato zatanzwe biciye ku mucamanza kugira ngo base nk'aba bazivalida byitwe ko bahanaguweho icyaha, ariko ntabwo ari ku bwabo, ni ku bw'imbaraga z'Abanyarwanda no ku bw'imbaraga za politiki zituruka hanze zimubwira ngo fungura abo bantu. Umugenzi wanjye yigeze kubivuga ati muri Kenya bari kwigaragambya bavuga ngo fungura Diane n'abandi bafungiye bya politiki. Muri parlement mu nteko y'Abanyamerika nabo bakaba baratanze iryo tegeko bavuga bati mu Rwanda Paul Kagame nyamuneka ntago turi kumwe nawe, gerageza ufungura abo bantu, ntago twemeye kufungura uyu muryango. Ntekereza rero ko ari abo Banyamerika, ari abo Banyakenya, ntago babwiraga iriya nteko y'abacamanza yabahanaguye icyaha, babwiraga Kagame. Uyu munsi rero inteko y'abacamanza yubahirije itemezwa amabwiriza yahawe, ntago mu by'ukuri ari umucamanza wabarekuye. Unarebye n'imvugo yakoresheje mu kubarekura muri deliberé avuga amotiva impamvu ubwari wumvaga ko ntabwo ari umucamanza nk'undi, ntabwo tubimenyereye mu bacamanza bari hariya baba bigengesereye, ariko undi we wumvaga rwose ariko afite confidence
yanasobanura uburyo umushinja cyaha ibyo yagize byose nta shingiro bifite ukumva ko nta bwandiwe n'amabwiriza yahawe uyu munsi rero itangazamakuru kuba rihari rwose ni byiza ahubwo dusaba imana nyine nk'uko mugenzi wanjye yabivuze hari umunyamakuru Focus na urimo uhimbirwa ibyaha hari Ingabire Victoire ubonye ngo banabeshyira Ingabire ngo yacu ku indake mu nzu aho yagombaga gucumbika ariko we ntago yagize umwere we ntago yagize umwere nicyo twavugaga na Damascene tuvuga ngo imbabazi za sida ariko yahawe imbabazi z'igice ntago ari kuri ya grace presidentielle zitangwa mu mategeko nibyo twanavugaga nibyo twanavugaga kuko uri umunyarwanda turi abanyarwanda Kagame n'umunyarwanda na Victoire Ingabire na Diane na Mukangemanyi n'abanyarwandakazi twavugaga yuko hari igihango hagati ya Kagame na Rwigara Paul Kagame yishe Kagame yashoboye ko yageza aho ngo akabona yuko hariho igitutu cy'amahanga hariho igitutu cy'abanyarwanda ubwabo ku nzego zose ari abahutari n'abatutsi akagira akavuga ati reka ncubye icyo gitutu ncubye uwo muborogo akaba ari byo yavuze ati bari abantu dufitanye igihango reka nipfuke mu maso bitabaye ibintu bitabaye kuri Ingabire Victoire Ingabire bamuhimbiye ibyaha ariko nta ndwaye hanagweho ibyaha n'ubu ngubu bashobora kongera byose kubibyutsa nibyo rwose nta mbabazi yahawe mu byukuri bamuhinduriye imiriyo yo gufungirwamo ubundi mu mategeko asanzwe grace presidentielle bivuga ko uhawe imbabazi za perezida aba hanagweho byose aba abasigaye ni hanagura gusembwa ukagenda ukigira mu byawe ikindi imbabazi za perezida zihabwa umuntu warangije urubanza ku buryo nta bujurire bugihari urebye imbabazi zahawe Kizito atararangiza urubanza uhita ubona amatekinike yari arimo nibyo navugaga uretse na Diane mama we hari n'abandi bafungiye ubusa nka Niyitegeka Dr Niyitegeka Theoneste w'Igitarama uriya munyamakuru Focus barimo bavuga ngo yari afite ibintu biturika ibisasu bariya abayisilamu hari Mushahidi Deo hari n'abariya abahungu bo muri Mberakuri abo bose bagombye kurekurwa kuko mu by'ukuri ntago ubugenzacyaha bwa hariya ntago no police ntago irindi byaha ahubwo yo ishakisha ibyaha igenda itega n'imitego ntago wa nk'urugero ngiye mu kazi nakoraga hari umugenzi wanjye witwa Dusabemungu Gervais yafunzwe Kimironko imyaka igeze kuri ibiri yatezwe amafaranga yatanzwe na Tito Rutaremara w'umuvunyi ayafata nka ruswa baramufata baramufunga urumva aho biba bigeze kugira ngo amafaranga ku umuvunyi ushinzwe kurwanya ruswa aba ari we utanga amafaranga agenda agiye gutegwa umuntu uri mu kazi kugira ngo abone uko bamufunga ntabwo ari polisi yahariya mu by'ukuri ibereyeho kurwanya ibyaha ahubwo yibereye gushakira abantu ibyaha urebye ukuntu badodeye Ingabire ibyaha agashaka n'abantu baza kumushinja afite indake ya gisirikare mu rugo bakavuga ngo ni indake se kurashihe yo yari kubarasa hehe arasa na nande ukareba ibintu bamushyiriyeho uhita ubona biteye ubwoba urebye nk'abari abahungu uyu muhungu Focus bari bavuga ngo afite ibintu biturika ubundi niba bagiye kumufata amara icyumweru cyose ataboneka niba ufatiye umuntu en flagrance cyo bita mu cyuho nta nubwo wakagombye kumara amasaha 24 utaramugeza imbere y'umuca y'umushinjacyaha umushinjacyaha nawe nyuma y'amasaha 48 akaba yamugeje imbere y'urukiko ariko yafashwe afatanwa n'ibyo bihanga tubyita ibihanga ngo biturike oh yaragiye ngo yaragiye kubyakira nta nubwo yari akabifashe yaragiye ndi hari cyundo umucamanza ukamunzana nahitana namurekura gataha nta nubwo babimufatanye kazigaba n'ibyo ni ukwica umuntu rubozo Kazigaba nta nubwo babimufatanye bavuze yuko uriya uhagarariye polisi yavuze yuko ngo yaragiye kubyakira yaratarabifata iyo utarafata ikintu rero ntago biba ari icyaha
jisu go wibeshe hii minota changu watu mye yibeshe muri tekinike wago mbaga gukora aliko ni ndavu jeu jifati umurumu mchuhu urumu polisi tago ni mufata nyibihanga tago wagomje kurenza masaha makumyabiri nanu tara msitiriza ushinja chaha nabwo gusabwa kumumarana amasaha 48 gukaba umugejeje imbere yo bikiko ariko kumufata ukajya kumubika iminsi 7 8 wa musanga biturika se bizarre biriya nge no mbabazwa nkuri ya mugabo Modeste nagize amahirwe yo gukorana nabo bose nge uko kuzi yari umugabo ubona utuje ufite na curiosity yo kubaza buri ikikubwira umuntu mu mategeko w'umuhanga ashimishwa no kubaza iyo wabaguje uje ngo gushaka ubufasha muri police yakubazaga case irimo ukabona rwose arashaka kumenya uburyo imanza zirangizwa uburyo urwo rubanza ukumva rwose ukabona ko ashaka kumenya ukabona ko ari umuhanga ariko biraba munsi kubona atinyuka kuvuga ngo yafashe focus ngo ndetse bamufatanye ngo nibihanga ibintu yagombaga ngo guturikisha ni ibiki biturika izo grenade bamufatanye bakamubika icyumweru barimo bareba bazipima miki ku kibatamushije mushinja cyane ese ko ari umuntu wiza kujyana muri kiko bakajya kumwereka itangazamakuru baramwereka itangazamakuru pour quoi faire no kugira ngo bigende bi kwari simbona ni impamvu imikino baba bakiniye bafata umuntu bakajya kumwereka itangazamakuru kandi ntago itangazamakuru ntago ari inzira imwe ya procedure y'ubutabera umuntu aba agomba kubona ahubwo baba bagomba gukora ibyabo bakamushyira imbere y'urukiko none nabo banyamakuru bakazamubonera imbere y'umukiko y'umucapa kugira rero kwereka umuntu itangazamakuru ngo dore ibintu tumukekaho dore ibiki biriya ni harcèlement ntago amategeko abyemera ntago biriya bitari byo ni ibingibi bahimbiye uyu mubyeyi n'abari yabandi n'amatekinike ya buriya butabera bwa hariya nge ntita n'ubutabera n'amatekinike yibereye aho ngaho gusa ikimbabaza uyu munsi nshimishije cyane cyane nuko bareku ariko ikimbabaza barekuwe bajya hehe aha aho ngaho rero niho nagira ngo tuganishe bagiye komeye wa mugabo we niho mfite ikibazo gikomeye uriya mugabo rwigara afite imitungo itabaho rwigara nta yandi mabanga nta yandi masezerano yigeze agirana na FPR yafashije nkuko abandi baterankunga bose bafashije itabi bya SM abantu banywaga niwe waritangaga yatanze n'izindi nkunga uko ashoboye mu bushobozi bwe kuko ntabwo byari itegeko nta yandi rero mabanga nta yandi masezerano ahubwo ikigaragara nuko FPR yashatse kwivanga mu bintu bye akanga ko nakwemeza ko nyuma y'intambara ntago rwa ruganda rw'itabi rwongeye gukora nka mbere ntago rwongeye gushininga nka Rwiga Cigarette Company wapanaga wo buri gihe haba harimo ibibazo ibibanza bye wagiye ubona ibibazo byagiye biba amazu ngira ngo bigeze kumubeshyaho gato hari inzu afite hariya munsi yahahoze Bienveni ariya kumuhima yego barayikodesha bashyiramo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ngira ngo ikoreramo ari kubona nyina ari ukugerageza niki ariko naje gutungurwa no kubona ikibanza fondasiyo y'ikibanza igwiriye abantu ibibazo yagize gihe naratungwa nawe se modoka kigonga umuntu assurance kishyura umuntu nawe arakurikiranwa bigeze aho ashobora no kuba yakwicwa ndetse n'ikibanza agahita abuzwa kucyubaka kugeza na n'uyu munsi kikaba cyari kitarubakwa kifunze ukabona niba n'iyo nzu iriya nzu bavuga ngo yubatswe mu buryo budakurikije amategeko iriya nzu yatangiye kubakwa FPR itarabaho muri za 86 FPR yari itarabaho na Uganda iyo ngiyo FPR yari itarahaba kumva rero iyo nzu yubatswe icyo gihe kumva kuvuga ngo yubatswe ngo nta byangombwa ngo izagwire inzu se yari kugwira yese ahubwo ariko ishobora byose iyi nzu iriya bubatse muri gare ahahoze gare ntishobora kugwa ireshya kuriya hanyuma inzu ireshya na metero zinga inakomeye kuri imaze imyaka 20 ingahe yubakwa niyigomba kugwa igwa hehe igwira iyihe yindi se kandi nereka kwisenya ikibazo hanyuma yari buzagwe ibyo birabaye baragiye none batireka tubafunge niturangiza twigabize imitungo yabo
na barafunguwe rwose nibyo ndashimiye pe ariko bagiye hehe reka tugaruke nyine nibyo ngira ngo tugaruke ku buryo bw'amategeko uburyo bw'amategeko barafunguwe bagiye hehe nibyo kiba twibaza hanyuma noneho ese reka mbanze nkubaza akabazo ibintu babanyaze amafaranga atagira ingano mukange manyera bivuze baje bagatwara mu rugo buriya bazaya basubiza bagomba gutanga ikirego kugira ngo bagaruzwe hanyuma noneho ko bafunguwe nyine bagiye hehe ese birashoboka yuko noneho ubu bashobora kwidegembya bakaba bafata n'urupapuro rw'inzira bakajya gusura bafite abavandimwe hirya no hino mu Bubiligi nka Diane afite ubwenegihugu bw'Ububiligi akajya gusura inshuti n'abavandimwe hari abandi bafite inshuti mu Burayi muri Amerika n'ahandi birashoboka biriya ibyo bintu uko mbikubajije kuri mukangemanyi uriya muryango ntago bishoboka nakubwira ko Diane ntago yarakira umubirigi kuko komisiyo y'amatora yari yamusabye kurononsa nationalite y'ababirigi kuko yafunzwe nk'umunyarwandakazi kugira ngo rero abe yakongera kuyibona no gutangira izindi procedure gusa icyo nababwira nuko nta mutekano bafite kandi kubera ko badashobora gukomeza guceceka ntago bazaceceka ukuri ahubwo nanjye nkavuga ngo n'undi munyarwanda wese uzukuri atari amagambo atari uguhimba utakuvuga akazafata kuvuze nge navuga ngo nibi naba ngombwa ntazahure n'ubwami bw'Uwiteka ubundi ukuri niko gukiza aho ngaho ratujyana mu ijambo ry'Imana reka tujye mu mategeko noneho imitungo yabo yigabijwe bavuga wenda byo ni urundi rubanza ariko se nk'amafaranga babatse mu rugo igihe babafatagura warabikurikiye buriya bafite uburenganzira bwo kujya kubaza bati ayo mafaranga muyadusubize ndetse n'igihe mwayatwariye kuko utwagizwa bere mwagombye no gutanga inyungu zijyanye n'icyo gihe yaramaze akoreshwa na leta yanyu Semana ubundi niko byakabwombye ariko ubanze utekereza impamvu bafunzwe ko bishyuzwaga amafaranga arenga miliyari ntago rero ariko aho ntaho bihuriye ariko icyaha babahamije cyabejejwe bejejwe ni ukuvuga amafaranga babatse icyo gihe ari mu rugo bashobora kuvuga bati turayakeneye muyadusubize hanyuma n'igihe mwaratuvukije kugira ngo tuyakoreshe mushobora kuduha inyungu yungutse muri icyo gihe ariko FPR niba uyizi wenda kubwira ngo FPR uretse voda avuze ngo ni ibisambo n'amabandi uwe wumva nibyo kubwira bo uyu munsi Rwanda Revenue ubundi ni FPR irishyuza uriya muryango amafaranga atagira ingano kandi nayo y'uburiganya bamaze guteza imitungo yabo itabarika kandi bakavuga ko uwo mwenda n'ubudashira wumva polisi ishobora gufata ya mafaranga ikayabasubiza cyangwa barakorana na Rwanda Revenue ahubwo Rwanda Revenue nayo iyaherehe yajyanye ntabwo bashobora kuyabasubiza bariya ni ibisambo ndugu niba mutabazi munabamenye ntabwo ayo mafaranga bashobora kuyabasubiza uko yabangana kose barakorana na Rwanda Revenue Rwanda Revenue yatware izayakure muri ariya madeni ubona babageretseho kuriya mu rwego rw'amategeko se beremere gufatira muri ubwo buryo ntago byemewe ubundi gufatira umutungo w'umuntu bigomba guca mu rukiko ubundi urukiko rwategetse ku buriganya nabwo ko hajya kugucya Rwanda Revenue yategeye nta nubwo ari urukiko dayere tekereza Rwanda Revenue ifata icyemezo kigashyirwa mu bikorwa gutyo Rwanda Revenue yategetse ko imitungo igurishwa kugira ngo yiyishyure ubu rero ni nayo izajya gusezisa polisi yibwire ngo iyo mitungo n'ubundi mwafatiriye hariya ni muyime ntabwo Rwanda Revenue ishobora gutegereza ko mukangemanyi cyangwa polisi zibwira zikajya kuyabashyira ahubwo Rwanda Revenue ubwayo izajya gusezisa polisi yibwire ngo n'ayo mafaranga mwavanye mutwereke n'ibindi byose mwavanye mu rugo ibifite agaciro natwe turabikeneye kuko turi kwiyishyura bavuga ngo nibo bari privilege wenda icyo wakora babagenera nk'ubusabusa bwo gutuma uwo munsi iminsi ibiri badapfa ariko ntabwo bashobora kuyabasubiza niba ari amafaranga menshi abaye ari 100,000 200,000 atarenze miliyoni sava bashobora kuyabaha
ariko arenza yo ngayo je ne pense pas nabo FPR ishobora kuyabasubiza. Aha noneho turacyo birebana rero no kujya mu mahanga byo ntago byoroshye ntago byoroshye. Ikindi Diane agiye mu mahanga ya bakozi kosa niba yarimeje gukora politike yagombye gukomeza akayikorera hariya. Mama we nanone nawe ntago byakabaye byiza ko yagataye umuryango, nawe wenda abantu bazaba basurana nyuma, ariko simpamya ko n'ubundi babemerera gusohoka cyane ko buriya bagiye kubahozaho ijisho, ndetse binabaye ngombwa. Urumva niba bigezaho bica umutware w'urugo ntago wambwira ko uwo bazaca urwaho muri bariya bazamurebera izuba. Kandi kwica umuntu nka Rwigara muri buriya buryo ni ukubera ko uburyo busanzwe tumenyereye FPR ikoresha bwo kuroga bwari bwarabananiye, ariko iyo babishobora nibwo buryo baba barakoresheje. Turimo gusoza rero ikiganiro cyacu Andre Kazigaba, ndagira ngo none nkubaza akabazo ka nyuma k'amatsiko. Ubu none tuvuye mu by'amategeko bya procedure, uko inzego zigombye kubahana no gukurikiza uburenganzira ubuteganywa n'amategeko, tujye noneho mu byerekeranye n'ukuntu abantu n'abandi babana n'ukuntu abantu babona ibintu. Uko wabonye ruriya rubanza, ni urubanza rwitabiriwe n'abantu batagira ingano b'amoko yose, Abahutu, Abatutsi, Abatwa. We ntago namenya niba bari bahari, ariko simpakana yuko batashoboraga kuba bahari. Ni usanzwe muri sosiyete nyarwanda ni bakeya, ariko birashoboka ko bari bahari. Ikintu cyagiye kigaragara ni uko bose barakubitaga icyumba kikuzura, ndetse bagashyiraho n'ibintu by'amananiza, bakavuga ngo kugira ngo mwinjiremo tubandike, mufate amarangamuntu yanyu tuyandike ku ibintu bitari bisanzwe mu butabera. Bakabandika, bakemera, bakiyandikisha, ariko bakarukurikirana, ndetse rwaba rurangiye bakaririmba indirimbo z'Imana, bavuga ati Imana niyo nkuru. N'uyu munsi bari bahari, ubona rwose indirimbo ari izo ngizo ngo Imana niyo nkuru, yakoze igitangaza gikomeye. Wowe nkawe urenze ibyo by'amategeko, ukabona n'ukuntu mukandemanyi yagendaga burya yitwaje bibiliya ye, ukabona n'abantu isanze rikubise rigeze kuriya cyane cyane abagaragaza ukwemera bakabigaragaza, ubona atari ikibazo twavuga yuko kirenze ndetse n'urubanza rusanzwe, ari ikibazo cy'abanyarwanda bavuga bati turi mu karengane, ariko ibibazo duhura nabyo nubwo turimo kubikorera kuri uyu muryango ni ibibazo dutuye Imana. Ubu ngubu bavugaga ngo Imana yakoze igitangaza, ubibona gute mu byerekeranye n'imibereho y'abanyarwanda, mu byerekeranye n'ukuntu ururira rubanza rwagenze, n'ukuntu ijambo ry'Imana Bibiliya abantu bagiye bagaruka kuri ubwo buhamya byagiye byigaragaza, ubibona gute we Kazigaba? Urakoze Semana. Njye mubona mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni uburyo uriya muryango uhagaze mu rwego muri sosiyete nyarwanda no mu rwego mpuzamahanga. Nago Rwigara yari umuntu usanzwe, Rwigara ni yari umuntu usanzwe kuko yari umucuruzi w'umukungu w'umukire wabayeho kera, kandi wabonye amafaranga kera, kandi abana n'abantu, kandi yakoresheje abantu bose amoko yose. Yabaniye neza abantu bose, niyo mpamvu nakubwiye ngo mu ruganda rwiwe muri Rwiga Cigarette Company kuva ngo muri za 88 nge nashoboraga kujyamo. Ntekereza ko Rwigara amafaranga ye ntago yafashije Rwigara gusa, ahubwo yafashije Abanyarwanda. Urebye abantu bakoragamo, abantu urwo ruganda rwari rutunze, ntago wababara. Yafashije rero n'inkotanyi, nibyo ziraza zifata ubutegetsi, akomeza kubana n'abantu. Ubu ni nge muzi Rwigara aba hariya imbere ya Rafiki i Nyamirambo hafi y'abadivantiste, burya ahagira urugo urwo rwabenge niho muzi. Na kuriya gusenga ntugire ngo basenga gusa, sinzi niba uzi ruriya rusengero rw'abadivantiste i Nyamirambo nyine haruguru ya haruguru yo ku ntwari, imbere yo ku ntwari
burigade urahabona turahabona hariya ku ntwari hari n'ishuri rya premier hariya rero ni urugo rwe rwa mbere ruri ahagira n'ikibanza kinini cyane ahubwo ashaka kuba yarahayeho n'abadivantiste hariya ngo bagire ngira ngo no gusenga hari niho nubwo biri mu muco wabo cyangwa biri muri kamere yabo batangiye ari umuryango usenga ariko nkiri kuri icyo cyo kwa Rwigara na nyuma y'intambara ingenzi abana b'abacika cumu bageze nko kuri 15 Rwigara yishyuriye kuri foye kandi amakuru mfite nuko yishyuriye abana b'abacika cumu bageze nko barenga ijana ku mafaranga ye bwite atarayo atanga muri za ibuka muri za vega muri za no abo umwana wamugeragaho akamubwira uko agomba aho yiga n'uburyo agomba kwiga n'ibikenewe ngenzi abarenga 10 yishyuriye nzi abanyarwanda n'ubundi bamukoreraga mbere y'intambara bongiye kumushaka kandi yabanaga nabo hariya muri uriya mugi abasigaye ni benshi rero ku buryo Rwigara ntago yari umuntu usanzwe yari umuntu usabana yari umusaza ukundana n'abantu yari umusaza wiyoroshya yari umusaza ushyikirana na buri wese ntago ibyo bintu by'amoko yabo yigeze abijyamo ni nayo mpamvu bakomeje nawe kumugenda ho buri gihe nuko atigeze abona abatutsi abahutu nk'ibicibwa cyangwa ngo yumve ko ari umututsi ari igitangaza we yakomeje kumva ko buri muntu wese yakagombye kugira amahoro mu gihugu cye icyo yafashirizaga FPR ni ukumva ko yari afite umuryango hanze ukwiye kuza nawo mu gihugu ntago ibyabaye nawe ariko yabitewe kuko ntago yari azi ko abantu bazicwa kuriya cyangwa yari azi ko FPR izaza ngo ihinduke abantu nka kuriya yahindutse habayeho kwibeshya ku bantu bose twayibeshyeho nanjye ndi mu bayibeshyeho ntawe ari uzi ko iziyuburura ngo ivuka iteze uzi ko izatega nk'inyambo hanyuma igakura itega nk'imbogo na FPR rero twari tuzi ko izatega nk'inyambo ariko ikura itega nk'imbogo itangira kuducumita amahembe na Rwigara rero nuko ntago kuba abantu bahurura kuriya kuba abantu baza kuriya nuko Rwigara yabaye umugabo yabaye umubyeyi yabaye umugwizatunga utikunda utireba cyangwa se utarangwa n'ayo matiku yabo kubirana no gusenga nabikubwiye ntekereza ko uriya mubyeyi kugenda na bibiliya ntago yayifashe kubera ko yagize ibibazo bibiliya yo kwa Rwigara yarahakoraga bibiliya ni yabo ni umuco gusenga ni umuco imana bashyize imbere y'ibindi byose niyo mpamvu rero buri gihe avuga ati niba imana ibaho nibi kandi nzi ko iriho imana irasubiza ukuri kuzatsinda ni nayo mpamvu yahagaraga akavuga ngo ntago nshobora kureka kuvuga ukuri niba warumvise aravuga ati kabare kabare muranyicira abana mureke mvuge nimwe mwazanye abanyamakuru mwabaza ni iki se ko niba mudashaka ko mbabwira muri intera hamwe kuva 95 mutubuza amahoro munyiciye umugabo mungize umupfakazi abana banjye mubagize imfubyi muratugerekaho imisoro itabarika nta wundi muntu wari wagatinyutse kubivuga ariko hari abandi baremera bakabadodera ibyaha bakabyemera atari nabyo hari abagabo uzi bishyiraho ibyaha kugeza ubwo abantu navuze bamwe mu bahutu n'abite gutyo bigize ba Gisiribobo niba uzi amakuru amateka y'umuntu witwa Gisiribobo bakemera bakiyita bagashinja ba nyina bagashinja basa abandi ngo barabava ngo ntabwo ba nyina barabatahanye ntabwo ari abahutu ubwo ni abatutsi icyo ni ubuswa ni ubusenzi ni ububwa ntabwo rero igihe cyose umuntu uhagaze ku kuri niyo wapfa ubundi se uzaba utazapfa ariko gupfa uri manganya se ni umuco reka noneho rero ukuri ni bibiliya ya Adeline ni nka kwa kundi navuga iki se niwo mukenyero we buriya niyo wamukura imyenda ye yose ukamusigira bibiliya nta soni byamutera bibiliya ye niwo mwambaro we ntabwo ari ibyano ntabwo ari byo muri 2015 biza abasengana nawe biza abamama basengana nawe abacika cumu b'abapfakazi basenganaga nawe nibo babikubwira bakubwira uriya muryango n'imana yabo
Reka ibyo ngibyo tuzabigarukaho, tuzashaka abantu bazi n'ibya Bibiliya, bazi gusesengura ibimenyetso, no kuvuga resembora umuntu ujya mu butabera, kuva bamufata kugeza bamurekura, bamuhanaguraho icyaha, ari afite Bibiliya avuga ati Imana niyo nkuru. Ni ukuvuga yuko ni ikimenyetso gikomeye cyane, ndetse ni ubutumwa yahawe wende ku banyamadini, abona yuko ubwo ngubwo njye mu yindi rojise, ni ukuvuga njye mu kindi cyiciro, abona yuko badaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Nabwira ko yica abantu bagakoma amashyi, ni icyo ngicyo nashaka kugaruka, ariko tuzashaka abantu basesengura iby'amadini, kuko icyo kintu nzakigarukaho ningira n'amahirwe bazampana, nzabona n'ukuntu mvugana na Deline cyangwa se n'abandi basengana, kugira ngo twumve impamvu yakomeje guhera mu ntangiriro bakanamwaka Bibiliya, akavuga ati ntago nzagaruka muri ubucamanza bwanyu ntafite Bibiliya yanjye. Ni ikintu gikomeye, ni uburyo navuga njyewe nk'umuntu usesengura ibyerekeranye n'amadini, ni ikirego gikomeye yahaye ndetse n'abanyamadini, akavuga ati mwateshutse ku ijambo ry'Imana, mwateshutse kubo mwagombye kurengera mukoresheje ijambo ry'Imana. Reka noneho njye ku musozo rero Kazigaba, umusozo rero wanjye ndagira ngo nibaze ngo biriya bintu ntabwo ari ubwa mbere bibaye, ni ikinamico risanzweho. Urabona bishushanya iki ku zindi manza zagiye ziba, ku zindi dutegereje ziri inyuma nyine, za ba mushayidi, za ba nitegeka n'abandi n'abandi? Twibutse yuko hari ibintu byagiye bigaragara mu zindi manza zagiye ziba, nka urubanza rwakorewe Misago, wenda uraza kugira icyo ubitubwiraho, abantu bafashe icyemezo nka kiriya ubu ngubu bose bari mu buhungiro. Uriya mucamanza wafashe icyemezo nk'iki ngiki, nubwo wenda gishobora kuba cyavuye ibukuru, bizamugwa amahoro? Urabona bizagenda bite abandi basigaye se? Ko twabonye yuko hari igitutu cy'amahanga, birashoboka yuko icyo gitutu gishobora gukomeza indi ntera, nabo bakazabona nibura akadirishya ko kugira ngo bahumeke, nubwo nabariya bafungwa ariko ntibafunguye bihagije. Nibyo twibazagaho kandi tuzagumya kubyibazaho, bizagenda bite nyuma y'ibi ngibi tubonye? Urakoze Tarsisi. Ubundi ntekereza ko urubanza rwabaye rwari rugizwe n'inteko y'abacamanza barenze umwe, ariko ubusanzwe iyo habaye urubanza nka ruriya, kabone nubwo baba bakubwiye bati bikore gutya bikore gutya, ariko kugira ngo bikure mu isoni, hari n'igihe banabasaba bakagenda bakavuga ngo barahunze badahunze. Ko uyu munsi ntabwo wambwira nka Evode ngo yari yahunze, ntabwo yari yahunze. Mu by'ukuri hari urubanza rw'umugabo umwe wo muri FPR yari yaburanishije, aramurekura, bamugejeje ku muryango wa Disney, barongera baramufata bamusubizamo. Icyo gihe imanza zaberaga hariya kuri La Galette, niho hari urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge. Ngira ngo uwo mugabo ahubwo ashobora kuba agifungiye impanga, hari nawe ntabwo nirwa amuvuga izina. Ntabwo rero mu by'ukuri Evode yari yahunze, kuko gufungura umuntu ni ibisanzwe. N'uyu mugabo rero iriya nteko yari iriho witwa Hitimana Elias, ni n'umwarimu ahubwo wa Evode, nanjye yaranyigishije droit civil, witwa Hitimana Elias, ubundi izina twamwitaga ni Rusaku. Hakaba wari perezida w'urukiko rw'isumbuye rwa Nyarugenge witwa Byagatonda, hakabamo undi mugabo witwa Bukubu n'umudamu witwa Claire. Ntabwo rero bose bari bunge, ariko bashobora kugwenda kugira ingaruka, kimwe n'uko batazigira ntabwo umuntu yahita abyemeza aka kanya. Ariko ntabwo umuntu yabona ko iyo nteko yose iri bufata umwanya ngo bafashe icyemezo gitandukanye n'icyo leta yifuzaga ngo nibagende. Biriya bintu na leta nayo yabishakaga, kuko iyo bikorwa ukundi ahubwo nibwo byari kuba ikibazo. Simbona rero ko bashobora kuba buke miser ngo babe igitambo cyo kugira ngo leta yikure mu isoni. Mbona ko ntacyo ishobora kubatwara, kuko babikoze nayo uko yabishakaga, kandi ubwo ari benshi bashobora gutinya kugira icyo bakora. Ariko iyo ari nk'inteko y'umucamanza umwe, byo yashoboraga kuza guhura n'akaga iri ribu
yuriya mugabo umuhungu jano yari yashora kuza kumurimira hitaka ikindi nuko inteko yabikoze ya ni inteko mu byukuri y'abacamanza babahanga ni inteko y'abacamanza uretse nkuri ya Hitimana Alias Rusaku abandi bose n'abana bo mu ngoma nta kibazo bagira wenda hagenda hagenda Rusaku ariko nka bya gatonda nabo yajya ushatse kuvuga abana bo mu ngoma ushatse kuvuga icy'abana bo mu ngoma ushatse kuvuga kuvuga abana ba FPL na ba FPL na abana bo mu miryango y'abakuru ba FPL nta ufite uwagiramo ikibazo n'uriya Elias Rusaku gusa nta wundi nta wundi mbona wagira ikibazo muri bariya bacamanza kandi ntabwo FPL yabamenasa bose ngo bajye guhunga kuko nta nyungu nayo ibifitemo ahubwo urubanza kuba rwaciye kuriya nibwo bifitemo inyungu presiyo ya Sena ya Amerika igiye kubaha akanya nuko kuri wowe abanyamahanga bigaragaza muri Kenya bagiye kubaha gutuza kuri wowe abanyarwanda ahubwo basabwa kongera bakongera imbaraga bakongera bakamobiliza abantu ku buryo n'abandi basigaye muri gereza bavugirwa ona bari abasilamu bari hari abavuga ngo bari muri Al Shabab bagafungishwa na Faziri aho umuhungu we w'imfura yaragiye no batazi yarani muri yo Al Shabab Al Shabab si bahehe hari Kigali kwandi bo barafata amagronedi bakirwa bica abantu ngo Al Shabab yashe bakabona uko bica abantu kandi aribo babikoze Al Shabab Kigali iraza kwashaka iki ikubera ko habaye iki Al Shabab irimi irarwana n'ibyayo yagomba kujya kurwana n'abohereje ingabo muri za Somalia banze kohereza ingabo muri Somalia Al Shabab iraza i Kigali ihashaka iki yibivanga ku ikiri akari amatekinika ya FPL none nkawe w'umunyamategeko uturagarutse ku cyiciro cy'amategeko yubona ibyo ngibyo uravuga uti wenda Rusaku ni ushobora kuzagira ibibazo abandi bose n'abana b'ingoma yubona ibyo bintu ni ibintu bikomeye urimo kutubwira kandi wabayemo uzi ubona bitanga ikihe cyizere cy'ejo hazaza h'ubutabera bw'u Rwanda yubona ari umuntu wo mu ngoma ugomba gufata icyemezo nka kiriya ariko atari ubutabera busanzwe nyine nk'uko Rusaku ubuti ashobora kubigwamo ahubwo yibwira yuko yakoze neza ariko ugasanga abandi barigaramiye ariko we ni ubaye igitambo cy'ibyo byose bishatse kuvuga iki kuri wowe wize iby'amategeko uzina sociology no kuvuga umuryango nyarwanda ukubayeho nuko utekereza nuko ukora ntekereza n'ubundi ko Rusaku n'ubundi yakomeje kuba buke miseri yakabaye ari nka perezida w'urukiko rw'ikirenga cyangwa se ari nk'umucamanza mu rukiko rw'ikirenga cyangwa se yakaba ayobora nk'urukiko cyangwa ari no ku rwego rwo kuba yaba minisitiri ariko yagiye asigara kuko n'umwe mu bambere batangiranye na reforme y'ubucamanza ndetse wagize uruhare mu kwigisha benshi mu bacamanza n'abashinjacyaha n'abagenzacyaha bari hariya muri kiriya gihugu ndetse n'abavoka bamwe baciye imbere ye abigisha reka tubivuge mu mazina yabyo reka tubivuge akiri ku rwego nk'urwo ariho n'ubundi ntago ari rutoya nyine ubwo nibyo yashimye turimo no gusoza ikiganiro cyacu reka nkuce mu ijambo tubivuge mu mazina yabyo hari abakunze kuvuga kandi nigeze no kubyandika mu 2004 abahaba reforme judiciaire mu kiganiro nigeze gukorana na Eda Mukabagwiza nkiri mu museso mu kiganiro nari nahaye umutwe ugira uti uhitamo ubutabera bugendeye ku burambe bw'abantu bari bari mu kazi cyangwa se guhitamo abantu bashyashya badafite uburambe mu kazi ni ukuvuga nibyo nerekanaga mvuga yuko barimo kwirukana abantu bafite uburambe mu kazi ariko bashyiramo abana bo muri Yerika uvuze ibyo bintu kandi ibyari icyo gihe byari biriho nuko bashakaga gushyiramo muri make y'abatutsi abahutu kuko bari muri guverinoma ya Habyarimana babakubita ku ruhande babushyira ku ruhande ushatse kuvuga yuko abo bantu bari mu ngoma badashobora kugira ibibazo ari abatutsi hanyuma noneho nk'uwo
Rusaku akaba ari umuhutu, reka tuvuge mu mazina yabyo. N'ukuri kukuri nta waba avuze ukuri, ntago yaba abeshye. Tubwire uko ubitekereza. Na ubusanzwe ntago iriya ngoma nyayitirira abatutsi jyewe, kuko ari n'abarengana kurusha abahutu. Icyo mvuga ni uko iyo hariya ukora ibyo bagusabye kandi ukaba ubumva uri umwana wo mu miryango, icyo gihe nta kibazo ushobora kugira. Bishatse kuvuga waba umuhutu waba umututsi, yukurikiza ukora ibyo bakubwiye, ugashaka gukora ibyo wowe wize cyangwa ibyo utekereza, uhura n'ibibazo bikomeye. Nicyo nashaka kuvuga. Ntabona uyu munsi ntabona abantu reka noneho nabyumvise ubwo ngo bavuga se ngo arusha bazivamo ubututsi nindi bazivamo ni umuhutu ariko ntabwo ari umututsi. Ni ukuri ko umuhungu agiye kwiba amakariso muri Afurika y'Epfo usigaye buri ntara y'Amajyaruguru cyangwa uruta vode umututsi umuruta nindi umututsi se uruta rucagu nindi umututsi se nindi umututsi ni uko uri kumwe na FPR na Kagame wavuga ngo hari umucikacumu cyangwa umupfakazi w'umuhutu urusha agahinda Anne Rwigara. Anne Rwigara Mukangema nyiravuze ati ari imfubyi se yarusha agahinda Diane. Ntago bari abantu ntago ari abayarabo. Reka tugaruke ku bindi bode ntibabahaye izina ribakwiriye, ahubwo mararezoma ni uko ashyira hama amategeko ahana abatuka leta, ariko mubaza uburyo ari amabandi. Reka noneho tugaruke ku kiganiro cyacu Kazigaba. Kazigaba, reka tugaruke ku kiganiro cyacu. Uzi byinshi kuri iriya ngoma, uzagira umwanya wo kubitugezaho. Reka tugaruke ku kiganiro cyacu nkubaze nti noneho ku bandi banyapolitike ku zindi manza dutegereje imbere za Mushayidi, za Theoneste, za n'abandi bafunzwe, urabona bihagaze bite? Kagame azifata mu maso nabwo kubera abanyamahanga, cyangwa abanyamahanga nibacubya umurego bizabirangiriye aho ngaho, Kagame azikomereza indirimbo ye? Ibyo byose abanyamahanga ntago babyibwiriza, abanyamahanga babibwirwa n'abanyarwanda b'ingeri zose bahagurutse kubasobanurira ikibazo, noneho nabo bakabibona, amahanga ndetse akabona ko hari abantu bahagurukiye kubaza uburenganzira bwabo, ntago bikiri bya bindi. Uyu munsi rero icyo abanyarwanda basabwa ni ugukomeza gusobanurira amahanga, gusobanurira abashyize kuri Kagame hariya, gusobanurira Abanyamerika, bakabwira ko uretse Diane na mama we hari n'abandi banyarwanda barimo barengana. Urabona ruriya rubanza iyi se nibaye FPR yabanje kuyisegurira, irabanza irekura Kizito na Ingabire ariko babarekura mu Kivunge, ariko mu by'ukuri baseguriraga uru rubanza, kuko uru rubanza rwari rurimo politike ikomeye, kuba bajya gutera umupfakazi n'imfubyi kandi bamaze kwica umuntu kuri sene imeze kuriya, akabangu wamugonze ngo yarwaye hahamuka. Kugeza uyu munsi imyaka ibaye itatu umuntu wagonze Rwigara aracyahahamutse, ntabwo aratuza ngo abanyarwanda bamenye wamugonze n'uburyo yamugonze, abe yasobanura ati wenda nabuze fere nagize gute, aracyahahamutse. Ntekereza rero ko abanyarwanda basabwa gukomeza gusobanura, gukomeza guhaguruka bakabwira Amerika. Amerika rega niyobora kariya karere, tujye tubyemera. Amerika niyobora kariya karere, ndetse nasaba na Kiliziya Gatolika guhaguruka igasobanurira Amerika, ikaza bakareka bagashyingura n'abariya babihaye Imana bariga kurazo. Uravuga ngo abantu ngo babaye abanyabyaha ngo bagize, ubundi iyo umuntu afunzwe amezi atandatu nibyo mugenzi wanjye yavugaga ngo Diane ashobora kuwenda gukatirwa amezi atandatu n'ibiki, ariko ubu byarangiye. Ariko nka Ingabire asho kazi judiciaire ye ntago iri sain, ntago ashobora kubona kwemererwa kongera gusubira mu mirimo ya politiki. Ariko ugiye kureba nka General Bingira, Ibingira yabaye generali nyuma yo kwica abantu na nyuma yo kuburana agahamwa n'icyaha agakatirwa amezi cumi n'angahe, ariko yagarutse mu gisirikare kandi ubundi bitemewe.
iyo katiwe mu gisirikare iyo katiwe igifungo kirenze amezi atandatu si no mu gisirikare gusa no mu kandi kazi ka leta iyo hamwe n'icyaha gituma uhanishwa igihano kigeze ku mezi atandatu kuzamura ntuwongera kubona akazi akariko kose kose muri leta wabaye umusirikare twibutse icyaha ibingira yakatiwe cyatumye agaruka no mu gisirikare kandi bitari byemewe mu rwego rw'amategeko yaburanye n'ibirabyaha byo kwica inkambi yo bari abantu bari bakize bari mu nkambi yo ku gikongoro ikibeho banza yaburanye akatirwa amezi icumi niba ari n'umunani niba ari nangahe ni ukuvuga rero mu by'ukuri extrajudicial judiciaire ye yari noire yagiye kuri blacklist ntabwo yari yemerewe kubona pasiporo ntabwo yakagombye gusubira mu kazi kabone nubwo yakorerwa ihanagura busembwa ntabwo yasubira mu kazi n'ubundi yakoreye mu icyaha yari kujya gushaka akazi ahandi akajya kuba umumotari cyangwa akajya gutwara taxi ariko ntiyari gusubira mu gisirikare kandi muri icyo gisirikare ariho yakoreye icyaha kimeze kuri ibyo tuzabigarukaho niyo mpamvu bakubwira ngo FPR ikora ibyayo ariko ibyo igihe cyabyo cyararangiye nicyo kirimo kigaragara wenda ubwo ababibona barabibona icyiza ni uko byibuze hari igitangiye gukorwa kandi abantu bakabibona ko bakora hari abantu bataryama hari abantu bataryama hanze ahangaha ibiriya ntago byikoze ntago Kagame yibwirije nubwo bagiye muri sena bakavuga bandi bakajya muri Kenya bakigaragambya abanyarwanda nabo bakavugira mu matamatama ariko buriya ntekereza ko kandi ndahamya ko atasibaga kwitaba telefone zimubwira ngo rekura abo bantu ibyo twabonaga twabibonaga n'amaso ariko hari n'ibyo tutabona ntekereza rero ko n'ibyo tubona mu nteko ngo abanyarwanda bagiye hariya ariko hari n'abandi bakora undercover cyangwa bitavugwa bitamenyekana ariko abanyarwanda bose barababaye baba abahutu baba abatutsi baravuga bati turarambiwe nimudukize uyu muntu mwadutsindiriye ntekereza rero ko igihe kigeze ko n'abariya birashoboka ari bariya abasilamu ari fokasi ari banitegeka bamutegeka bare uporo munyakazi n'abandi muri FDU mo muri pespera kuri bose birashoboka ko barekurwa bagahanagurwa ibyaha kubera ko abanyarwanda bagerageje kumvisha erega ntabwo ushobora kujya gufata icyana cy'intare utabanje kwica nyina ni ukuvuga ngo mu by'ukuri FPR na Kagame twabatsindiriwe n'umunyamerika ni ukuvuga niba ushaka kurwanya Kagame rero nakugira inama nawe guca ruhinganya mukajya muri Amerika ukabasobanurira ibyo yabemereye byaba ngombwa ukanarenzaho ariko yababwiye uti nimumudukize dore yaturembeje ariko nta na rimwe bizakunda ko ugenda face to face ngo ugiye kwa sesinga kuri Kagame uzi abamushyigikiye bakimushyigikiye n'uyu munsi adashobora gusobanura ukuntu yishe abantu adashobora gusobanura ukuntu ari uyu munsi wazanye amacakubiri ese wemera ko FPR ari yazanye amacakubiri muri Rwanda ibyo ni ikindi kiganiro Andre ariko ndakumenyesha ko ntabwo FPR yigeze yunga abanyarwanda rwose ibyo ni ibizwi ubwiyunge buri nko kuri 50% ubu rwose buri ku 10% ahubwo yazambije ibintu ikindi ni uko yakenesheje abantu bose reka nkwereke Semana mu magambo make turimo gusoza amazina y'abatutsi nk'icumi ku bwa Habyarimana bari bakize batunze amafaranga ari abakire barimo na Rwigaruro baherutse kwica ariko uyu munsi umbwire niba muri abo icumi bari ku bwa Habyarimana bafite amafaranga abakiye bafite ni bangahe nene wumve byibuze abahutu nk'abandi bafite amafaranga ku bwa FPR ni abahe icyo ni ikibazo urebe uraza gusanga constitution ivuga ngo ivangura rirabujijwe amacakubiri arabujijwe ariko ugenda urebe imidugudu ya Veka urebe iyayibuka urebe za Yerisha none se ivangura rirenze iryo ni irihe noneho uze kongera unsobanurire abahutu barapfuye abatutsi barapfuye abatutsi ko tuzi aho bashyinguye abahutu bapfuye bashyinguye Tarsisi
abahutu ntago bigeze bapfa. Ubwo ku musozi wanyu nta bapfuye cyangwa nta nabuzi bapfuye nibyo. Icyo kikwereka mu by'ukuri ntago FPR yaje gukemura ikibazo. FPR yaje yishakira amafaranga kubera ko bayitumye, nayikora ibyo bayitumye kandi bikora neza. Bagira akisi ku butaka bwa Kongo uko twazize buriya butaka bwa Kongo n'abatutsi cyangwa turi abatutsi. No, twazize ko hari hagomba kuboneka inzira byanze bikunze koridor ihinguka muri Kongo y'Iburasirazuba. Kandi rwose ya Kagame yabikoze neza. Ntekereza ko wenda niba hari n'ibitaratunganye ariko nta bitari. Reka dusoze iki abantu bamaze gupfa uyu munsi turimo ngo bari abatutsi. Ntagagere ko mbyumva, ahubwo icyo nasaba buri munyarwanda ni uko yakwikuramo uwo mwanda w'abahutu n'abatutsi agahaguruka akavuga ati ndazengerejwe FPR iraturambiye twayibeshyeho cyangwa abandi yaraduhemukiye niduha amahoro nijye ku ruhande duha amahoro. Nicyo mbona nabwira abanyarwanda ni uko bakomeza umurego ntibahagarare kuko ubu nibwo intambara itangiye. Umuryango wa Rwigara kandi nturangare, nturangare kuko ubu nibwo ushobora guhungabana kurenza uko bari kuba bagifunze. Ubu bazacukwaho amazi kidahari, uzumva bamuhaye y'amazi y'ubugingo burangirira aho ngaho. Urakoze cyane Andre Kazigaba. Muri icyo kiganiro twakoranaga nyine warumvaje uti nu abahutu imva zabo zibahe, ndakubwira nti ntago bigeze bicwa. Ntago mvuga yuko ntabizi yuko bishwe kuko nk'iwacu niho ubwicanyi bwa FPR inkotanyi bwatangiriye, ahahoze ari Byumba. Nubwo abantu batabiha agaciro ariko twebwe twarakubititse kandi turacyabizirikana nubwo abantu batwibagirwa. Twajyaga turirimba FPR inkotanyi imaje gufata ubutegetsi, mwari mufite indirimbo ya gisirikare ngo FPR ngo yaje kubohora abanyarwanda, tuvuga ngo yaje kurimbura abanyarwanda. Twebwe twajyaga tubiririmba aho twabaga turi hamwe twisanzuye twumvikana, tukavuga ngo yaje kurimbura abanyarwanda, naho mwebwe ngo yaje kubohoza abanyarwanda. Ni ikintu rero turabizi yuko ahantu imirambo y'abacu hirya no hino y'abahutu ndetse n'abatwa, hari n'abatutsi ndetse bamwe bafitanye igihango n'abahutu, bavuze bati ntimuzavujyaho abacu bashyinguye, ntago dushaka yuko badutesha agaciro gutyo. Igihe kizagera ukuri kujye ahagaragara, abantu babashyingure mu cyubahiro batagiye kubashyira mu tubati. Icyo ni ikintu rero nagira ngo ni precision, ni ukuvuga ni akantu kakagira nagira ngo nshyireho abantu bamenye yuko ntakigikiye yuko ngo FPR nta bahutu yishe, yarabishe ku bwinshi. Ndetse n'ubu ngubu nibyo abantu bo muri bo kwa Rudasingwa baharanira, ndetse nshishikariza n'abandi yuko bafata position bakerekana ese FPR yakoze ubwicanyi bushobora kwitwa genocide. Amashyaka yose kugeza ubu ngubu nta kintu abivugaho uretse ishyaka Ishakwe, niryo rigerageza kubyerekana. N'abantu bakoze ubushakashatsi barimo General Habyarimana Emmanuel afatanyije na Furuma na Deo Mushedi nibo berekanye yuko FPR yakoze ubwicanyi bushobora kwitwa genocide. Hanyuma noneho na Maporu mapping nayo irabyemeza mu 2010. Ndagira ngo noneho rero nkushimire Andre Kazigaba, nkubaza akabazo kanyuma kugira ngo dusoze. Nkubaza ngo k'ibi byose tubibonye abo bantu bacu ibibazo uko tubibonye, twari tugize kirogo y'abantu bari kuri tekinike bari badushyiremo freedom, ni ukuvuga ngo twisanzure mu bitekerezo. Ibi bintu byose tubonye tumaje gusesengwa tugize gute, urabona ejo hazaza, urabona abanyarwanda baba bahafite mu maboko yaho, cyangwa tuzakomeza turebe ibyo bihugu hirya no hino
bifite akaboko ku Rwanda, bitegeka ngo Kagame kora iki, bitegeka FPR kora iki, urabona gute abanyarwanda mu rwego rwa geopolitiki, no kuvuga mu ndorerwamo ngari y'isi, urabona bafite ejo habo hazaza ku biganza byabo, cyangwa bazagumiza bategereze amahanga icyatekereza ku gihugu cyabo no ku mibereho yabo? Urakoze Tarisisi, ntabwo nemeza ko abanyarwanda bazakomeza kubaho gutyo, ariko icyo navuga ni uko iyo urwaye indwara iyo ari yo yose ubanza gushaka umuganga uyikuvura. Umuganga uyikuvura rero n'uyizi wayizi. Umunsi abanyarwanda indwara barwaye ni FPR, indwara turwaye ni FPR ya Kagame. Umuganga rero uzi iriya ndwara n'uwayiteje, kuko niwe uzi formule yayiforumyemo, niwe wakagombye, niwe twakagombye gutagamba tukavuga tuti duki. Aha harimo kuzama amakaraza, uranyumva neza? Reka mbanze nkuce mwija, reka nkuce mwijambo ari kurongera ukomeze. Hari n'abavuga yuko ikibazo ntago ari FPR, tuvuge nk'amashyaka amenshi, ndetse nkunda no guha igitekerezo nkavuga, bavuga ngo ikibazo ni Kagame na Gasikoke, ariko nta na rimwe bajya batunga agatoki FPR nka system. Ukomeza igitekerezo cyawe hanyuma aho ari ukigejeje ni FPR agatoki, aho gafite ikibazo FPR se ni nde FPR ko ari Kagame? Ariko urabizi yuko ari ayo mashyaka ari FPR se Kagame agasigara, ariko urabizi nta yindi tuzi ya yindi yavuga ngo umuryango w'abanyarwanda iyo ntayiriho yari yuburuye. Nakubwiye ngo ivuka izikwiza uzikwiza ateka nk'inyambo, yego, igakura itega nk'imbogo. Mhm. Ntabwo FPR abantu basangaga bashinze bari bazi ko iziyuburura miyingi yitubona. Ni ukuvuga rero uyu munsi umuntu uzi ushobora kudukiza iyo FPR tuzashyiraho akacu, ariko uwayiduteje ni ubifiteho uruhare. Byagaragaye uyu munsi Amerika idahaguruka ngo ivuge ngo fungura Diane, ntabwo amagambo yavugiwe hariya igihe bajyaga mu bintu by'indi, sinzi bari bagiye mu by'imisoro hari ngo mubafate bararigisa za miliyari baragira, ntabwo uyu munsi baba bafunguwe, ariko bafunguwe ngo nta pressure, bafunguwe kubera pressure, ni ku nyungu za politiki. Uyu munsi rero twagombye kumenyaho tugomba gukandira, tukavuga tuti uyu muntu ashobora niba muduteje reka tumwegere, ndakubwira ngo niba ngombwa twemere ibirenze n'ibyo yamwemereye ariko amuduke. Ntekereza rero ko cyaba ari icyo ngicyo, naho ubundi kuvuga ngo abanyarwanda ngo byagenda gutya ngo bazageraho bumve bagomba kwigira, niko bizagenda, ariko tubanze duce bugufi twemere ko hari umuntu ushobora kutuvura indwara turwaye, kudufasha kwivura, kuko uburyo umurwayi umuha imiti ariko nawe akiyumva akijajara. Uwo muntu rero ugomba kudufasha n'indi atuvure indwara, adufashe kwivura indwara turwaye, ubundi uburyo tuzabaho tuzabugena nyuma. Uwo muntu rero ugomba kudufasha kwivura indwara turwaye ni uriya Munyamerika, uriya Mwongereza, ni uwuhe wowe kuri wowe? Turimo gusoza. Umuntu aguteye indwara ni we uyikuvura, na Amerika na Abongereza, ndetse binashobotse twanyura no kuri Museveni, kuko buriya Museveni abishatse icyumweru kimwe cyagera, ariko kubera ko ari abafatanyacyaha nyine, erega ibisasu ntibyaguzwe na Kagame, byaguzwe na leta ya Museveni. Ni ikibazo ariko abishatse. Tuzabigaruka kuko hari amabanga uzaduhishurira ibyo uzi kuri biriya bintu. Reka tube ducumbikiye aho ngaho. Andre, ndagira ngo nkushimire ubwitange n'ubushishozi wakoranye kino kiganiro, nubwo Damascene yagiye imbere yacu ariko yaduhaye umuganda, yadushijije ikibanza. Ndagira ngo nkushimire, niba hari akajambo kanyuma ariko wabwira uriya muryango wa Rwigara, wenda numvishe mwarimu naziranye umwo muryango, nibwo wenda baba batabizi ariko wari uziranye n'uriya musaza, niba hari akajambo ko ku mutima wawe ubwira, niba hari akajambo waba ufite ko ku mutima wabwira umuryango nyarwanda, cyangwa wabwira n'abavuga ko baharanira
impinduka mu Rwanda no kuvuga amashyaka hirya no hino cyangwa za association akanakanya. Urakoze Tarishishe Semana. Ijambo nabwira uriya muryango no kubabwira ngo Uwiteka himbazwe kandi bakomere ukuri. Iriya Bibiliya ibigi ni igihango bahanye niyabahanze nta kuyishyira hasi. Ukuri ni ukuri kandi ukuri kuzatsinda. Njye rero nishimye cyane byanandenze nakubwiye ko nari nsanzwe nziranye n'uriya musaza kuva na mbere y'intambara na nyuma yaho twagiye duhura. Uyu munsi rero ndababaye cyane cyane kubera ko abantu byibuze yabatarapfuye nawe akaba yaraziburaniye, ariko nshimishijwe n'uko byibuze Imana yagaragaje ukuboko kwayo muri biriya bintu, yagaragaje imbaraga. Icyo nasaba Abanyarwanda rero ibashyire hasi ibintu byo kwikomeza kumva ko ari abo mu bwoko ubu n'ubu ari ubu. Nibarebe urugero rw'uriya muryango, abatabazi wenda bazaba baririze babaze uburyo babayeho, babaze uburyo babaho. Kuba barafashije FPR ntago ari icyaha. FPR erega bari Abanyarwanda bagomba gutaha, erega FPR yari nziza. Kagame yagiye yiburungushura kuriya nyuma, ntawe umuntu yabiterera ibuye. Ikindi kandi iyo Kagame ataza gukora amarorerwa ngo iriya ndege ihanuke, ntabwo Abanyarwanda bari barapfuye amasasu n'uru ruganda rwa Rwigara ntabwo bari rwaragurishijwe, n'abapfuye ntibaba barapfuye. Tuba turirimba indi ndirimbo, ntabwo tuba turirimba Jenoside. Ibyo byose ni umusaraba yadukoreye, none nawe n'undi musaraba nawe twikoreye. Abanyarwanda ni icyo bagomba gufata, icyo bagomba kwemera ni ukwemera ko ari Abanyarwanda gusa mbere y'ibindi, bakagamenya kumenya ko ari abantu. Nta gushinzwe rwose gukunda umuntu, ariko utegetswe kubaha umuntu. Abantu bakoreshwa mabi, abantu basabwa kujya kubeshya bakajya kubeshyera abandi, ni ukuri bashatse babireke, kuko uyu munsi urabeshyera umuntu ejo nawe bazakubeshyera. Nasaba bari abantu bari mu nzego z'ubutabera n'inzego z'umutekano muri kiriya gihugu, ntabwo navuga ko ari inzego z'igihugu, ni abari muri kiriya gihugu, ko basubiza ubwenge ku gihe, batekereze MDR Parlement aho yagiye, batekereze MLND na CDR aho zagiye, barebe FPR twari dufite 95, 96, 97 kugera wenda nko muri 2000, barebe FPR dufite uyu munsi, batekereze ibyo barimo bakora, bongere basubize amaso inyuma, batekereze ibyo bakwiye gukora. Niba bisaba kuhunga, hunga. Niyo bidasaba kuhunga, kora igikwiye. Ariko wikoreshwa ibitakurimo kandi ubona ko ari bibi, ni amahano. Ntago Kagame ntago ndamubona hanze agiye kuniga umuntu, sindamubona ariwe ugiye gufata abantu, sindamubona ariwe wica abantu. Abavandimwe bacu, abaturanyi bacu, inshuti zacu, bagenzi bacu, babyara bacu nibo barimo babikora. Abantu bahagarika ibyo bintu, igihe kirageze ngo bahagarike ibyo bintu. Niyo batabihagaritse, Imana izabihagarika, n'Abanyarwanda tuzafatanya tubihagarike, kandi bazabibazwaho n'urubyaro rwabo. Nicyo mbona narengeraho. Ndagushimiye Tashyami. Urakoze cyane Andre Kazigaba. Murakoze mwese bari buduteze amatwi mu kiganiro twakoraga ukuri kukuri kwifungurwa, no kuvuga kwihanagurwaho ry'ibyaha byose kuri Adeline Mukandimanyi Rwigara, Diane Rwigara, ndetse n'abandi bose bari bafatanyije icyaha baregwaga. Abo ngabo ni Genzita Tabita Gwiza, Mukangarambe Saverine, Mushaija Edimo bakunze kwita Sacyanwa, na Jean Paul Tuyishimiye. Aba twa twifuze yuko twabonana n'umwe muri abo ngabo kugira ngo atubwire uko yakiriye iryo hanagurwaho ry'ibyaha, ariko ntitwabishoboye. Twatwifuje no kugira ngo tugire uwo tuvugana nawe mu muryango wa Diane Rwigara,
nawe ntitwabishoboye ariko hari watwemereye yuko muri weekend ni ukuvuga kuwa gatandatu ku cyumweru bishoboka ko dushobora kubona umwe akaduha uko yakiriye ibyo bintu uko yakiriye iryo ihanagurwaho ry'ibyaha turagushimiye rero Andre turabashimiye namwe mwese abari bateze ikiganiro ukuri kukure amatwi nakagaruka gusesengura bihoraho kandi bifitiye igihugu akamaro naho utaha rero tubagezaho uko abantu batandukanye bakiriye irifungurwa rya Mukandimanyi na Diane Rwigara ukuntu bahanaguheye ibyaha nakagaruka rero turabashimiye mwese naho utaha umunsi mwiza weekend nziza murakoze ubuzima bwiza cyane ubuzima uharanira ubuzima ni burebure bwo kabyara bwo kagwira ninshobera amahanga gusa gusa ubuzima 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 bwo gaheka buradushuka bukatwoshya buturyohera buturyoshya ugahinda ukavuduka ugahita n'abantu n'ibintu ubuzima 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 mu buzima mu buzima ni uguhatana ukabihirika ibintu byegura imyaka igenda yiyongere ejo hashize ubu ni none ejo bundi uzaba wibaza akazi yibazaho cyane kuko ibyahise burya byaje imbere mvire njyewe ngira nti zirikana kandi uramenye ubuzima ubuzima kuko ineza ugira none na none uyisanga imbere iyo ngiyo Sami beri yongi yo Uzimi chukora jose Nagasandu kuko kuziga manu Uziga ruzemburuka Uka kusangu chizemburuka Uka hebuka umfuora Gwaru sigaruka zagaruka Uka mecha ziruru murenze ubuzima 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 nuru ziganyine uko inabugira none na none igutanga imbere ikarindira kurya wanga gufasha abandi bababaye bigutanga imbere bikarindira
isanga imbere iyo ngiyo amagambo vugano nemeza yose uyasanga imbere iyo ngiyo Bye.